ibitekerezo byawe kugira ngo uduhe gusobanukirwa uduhe kumenya utuganirize binyuze mu bakozi bawe binyuze mu mwuka wera ye kuba amagambo gusa ahubwo ribi ijambo ryawe ijambo ryawe ryari imyisi ngo isi itarabaho waravuze uvuze ibintu bitangira kubaho twifuza ko ibintu biremana ibintu bishyashya mu mitima yacu mu buzima bwacu mu ngo zacu mwami turizera ukuboko kwawe turizera ibitangaza byawe muri iri teraniro ry'iki gitondo muri uku guhura kw'abashakanye muri uku guhura kw'ababyeyi kw'abamama kw'abapapa turagusaba kugira ngo mwami udukorere igitangaza udukorere igitangaza twe kureba umwana w'umuntu turebe wowe mwuka wera turebe wowe mwami Yesu kuko muri wowe harimo byose ufungura ibitekerezo byacu kugira ngo dusobanukirwe uturinde ikintu cyari cyo cyose cyaturangaza yaba ari igituruka hanze cyangwa igituruka mu bitekerezo byacu turaheza imbaraga z'umwijima zose mu izina rya Yesu Kristo turagusaba kugira ngo ubwo tuba turanga mwami ibiri byasigaye mu mago yacu hirya no hino no mu bacu bitekane ukuboko kwa kwiza kubirinde kuko tuzi kubera hose icyarimwe ubwo tuganiriza hangaha nibyasigaye muhira nabyo ubihe gutekana mwami kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro urakoze mwami tuguhaye ikaze mwami tuguhaye ikaze mu mitima yacu tuguhaye ikaze mwuka wera mu bitekerezo byacu tuguhaye ikaze mwami waba muri iyi ngoro yawe kugira ngo utwigishe kugira ngo udukomeze kugira ngo dushobore gusobanukirwa icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina ryawe Yesu Kristo dusenze amen haleluya amen nagira ngo dufate umwanya muto cyane turafata umwanya muto turamye imana ariko nagira ngo mbere na mbere tubanze dusome ijambo ry'imana iminota ibiri fata bibiliya yawe hafi ni mu bakorinto ba mbere bibiliya yawe hafi mu bakorinto ba mbere igice cy'icya 13 Soma ijambo ry'Imana. Mbere yuko turisoma nagira ngo babwire ko kimwe mu bintu bidutandukanya ni nibindi biremwa ni ikintu cyitwa urukundo. Kandi aho kiri hakoreka ibintu bikomeye cyane. Ubumuntu mu byukuri ni urukundo. Aho rutari ubumuntu buba bwimutse ntiba bugihari. Reka dusome abakorinto ba mbere igice cya 13. Ngo nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburira abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe ariko singira urukundo ntacyo byamarira amen iyo ukomeje muri icyo gice cya 13 ni ku rukundo gusa amen ingo zacu zibaho ku rukundo umuryango ubaho ku rukundo hagati y'umugabo n'umugore hagati y'umwana n'ababyeyi hagati y'ababyeyi n'abana hagati y'umubyeyi natwe ubwo turanga abagifite ababyeyi hagati yabo n'abasaza n'abakecuru bababyaye icyo ni ikintu kigira umuryango Yesu yarabibonye bamubaje bati amategeko rikuru kuruta yandi ni irihe naho ngaho niho yavuze nagira ngo rero dutangira iri teraniro ryacu ry'abashakanye iteraniro ryacu ry'ababyeyi ry'abapapa nagira ngo tumenye ko ubumuntu ari urukundo amen turagira ngo iki gihe tugifate nk'igihe cyo kwibaza cyane cyo kugira reflection kwibaza ubuzima bwacu kwisuzuma ngira ngo niryo jambo rikwiye usuzume ubuzima bwawe usuzume ibyo ubona uko warubayeho umwuka wera araza kudufasha binyuze mu bushake bwacu kwibaza kuri ibyo bintu binyuze mu ijambo ry'Imana n'umwuka uri buhari turaza gusobanukirwa ibintu byinshi cyane bijyanye n'urukundo
rw'Imana yashyize mu bantu rw'ibindi biremwa bitagira. Amen. Amen. Turi kumwe? Yes. Turi kumwe? Turagira ngo duhe umwanya rero abakozi b'Imana batuyobore, turamye Imana. Hanyuma turaza gufata, turaza kugira ibihe byiza ndabibijeje. Turaza kugira ibihe byiza Imana iratuganiriza, Imana iratwigisha. Mu buryo bwayo nk'Imana. Atari mu buryo ubwo twapanze, atari mu buryo ubwo twifuza, ariko mu buryo bwayo nk'Imana. Imana ibaho umugisha. Hallelujah. Amen. Inukira mugenzo na none mwifurize ikaze mu nzu y'Imana, mubwire ngo uyu ni umunsi Uwiteka turemeye natwe turawishimiramo. Hallelujah.
wagiri chakena iyo yewe wamana we ninde wakwiringiye wagiri chakena kanguru mutunzi wagiri chakena minera kugushima minera kugushima yewe yesu wanje minera kugushima yewe yesu wanje iyo minera kugushima minera kugushima yewe yesu wanje minera kugushima minera kugushima yewe yesu wanje Hallelujah, Yahweh, Yesu wanje, minera kugushima. Yo, Yahweh, Yesu wanje, minera kugushima. Yo, Yahweh, Yesu wanje, minera kugushima. Chuva ironi chimana, chuva ironi chimana, chuva ironi chimana.
Hallelujah. Imani ibahe umugisha Azaf. Amen. Dushobora kwicara. Imana ibahe umugisha mwese bashoboye kugira hanga amasaha. Twaje mu nzu y'Imana gahunda tuyiziranyeho niyo kugira ngo turusheho gusobanukirwa nyira iki gikorwa cy'urugo kubyara kurera umuryango wawuremye wa mbere kugira ngo twongere twumve impuguro twongere dusobanukirwe icyo yaragamije uko tugomba kubigenza natwe amen nagira ngo rero natinze ko twakererewe kandi hari ibintu byinshi cyane twagombaga kwiga uyu munsi turagira ngo rero twe gufata amasaha mu bisanzwe muri iki gitondo mbere ya saa saba turaza kugira umwanya w'inyigisho z'abashakanye z'umugabo umutwe wabyo uravuga ngo inshingano zawe wowe uri ugize umuryango inshingano zawe nyuma ya saa sita turaza kugira gahunda idasanzwe ku bijyanye no kurera abana amen byose ni ukuvuga ngo mu buryo bwa gikristo bibiliya bivugaho iki hanyuma twatumiye abakozi b'imana ari naho ngiye kurangiriza mbere y'uko mbaho umwanya twatumiye abakozi b'imana bamwe murabazi mwabonye muri afurika haguruka Dr.James Magara na Mrs. Lorna Magara ngira ngo Dr.James Magara twamwumvishije mu giterane abashoboye gukurikira mwumvishije ubutunzi Imana yamushyizemo abandi bari bamuzi yenda na mbere muri INT n'ibindi hari nabandi batarahangaha ariko nagira ngo mbabwire ko yenda kuba mubwiraho muri make ni umuganga w'amenyo ni umudentist akaba yarigishije muri kaminuza ya Makerere imyaka igera kuri 17 akaba yarakijijwe ari umusore atangira gukorera Imana ari umusore yatubwiye ko imyaka ngira ngo hafi 40 ari mu murimo w'Imana ibyo yahuye navyo rero ntiyabitubwira mu munsi umwe ariko ndibaza ko imwuka wera ari buze kumuyobora kugira ngo sharinge natwe experiences ze zo mu murimo w'Imana ndetse no mu kubaka urugo Mrs. Lorna Magara umufasha we umudamu we nawe nkuko twagiye tubibabwira cyane cyane ni mu gikorwa cyo kurera nyuma ya saa sita nibwo turi bumwumve cyane ntabwo we turamwumva ahangaha yigisha mu rusengero ariko dufite amasiko benshi ko tumuzi nk'umukozi w'Imana kandi tuzi nk'umukozi w'Imana wateye intambwe ikomeye cyane mu gutangiza ishuri rya gikristo amaze kubona sisteme z'isi amaze kubona ibintu bibura afata agira umutwaro nk'uko tuwugira ariko wakora ikintu cy'akarusho atera intambwe atangiza ishuri rya gikristo aho bigisha ibintu byose bagenda bashyiramo Imana nawe araza kutubwira nyuma ya saa sita turaza kuganira araza gusharinga natwe ubuzima bwe ibyo yanyuzemo aho bigoye umugisha ubirimo n'ibindi nibaza ibyo mu cyongereza babyita housekeeping matters nukuvuga ngo uko gahunda iri bugende uyu munsi turaza kugira pause y'isa igihe kitarenze isaha imwe gusa gufata ikintu cyoroheje ji amata akantu gatoya ubundi dukurikira inyigisho turizera ko Imana iri buze kuduha umugisha turagira ngo rero tudafashe umwanya munini tubatumire hano imbere tubasabe baze may you please come forward hanyuma turaza gusaba abazi imbere bishop mukwiza araza kuza hano asengere iyi gahunda nabo abasengere imana idukorere igitangaza imana idukorere igitangaza uyu munsi twumva ijambo rishya riturutse mu ijuru mu muryango wawe mu byo urimo hagira ikintu gishya umenya hagira ibintu bishya wunguka biturutse ku Mana tumuha umwanya Mana yacu turagushimiye
God, we thank you. We thank you for this morning today. We thank you for all the families, God, that are before you. Because the family was founded by you. Thank you for keeping us and bringing us this morning. And we are settled and come before you to hear your word. We thank you for your servants who are here, whom you brought from afar, with the special message like water that is covered, to come and comfort our hearts. We ask that you anoint them specially and a special revelation upon them. We rebuke all demonic powers in this place in the name of Jesus. We uproot all the grass and thorns in our hearts that could make your word not settle in. Please, our hearts, we welcome you in this meeting. Be with us from the beginning all the way to the end. We give you a hands of praise in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Yes, Ashimge. Good morning. Thank you for inviting us back. I thought I'd made many enemies last time. But I'm glad that what we shared was well received. And it's good to see you all on a Saturday morning to share experience. Amen. Amen. I came with my wife, as you invited both of us. We'll be sharing the sessions today. So she will be coming to speak in a few minutes. She'll also be speaking. Last month, we made 27 years in marriage. Ukwezi gushize twujeje imyaka 27 mu rushako rwacu. 23rd of September. Ku itariki ya 23 z'ukwa 9. Now, I know that in a meeting like this, there are people with very wide, there was a range. Actually, I want to first to begin by finding out just who we are speaking to. Ndabizi ko hano hari abantu b'inyege zitandukanye nifuza ko tubanza kumenya abari bo mbere y'uko dutangira. So I'm going to ask some questions, please respond. Ndibuze kugenda mbabaza ibibazo mbasabe rwose muze kwihangana mu bisubize. I would like to know if there are people here who if you're a single parent for whatever reason, you know, for whatever reason, but somehow you're in a situation where you are looking after children alone. How without a husband or wife, how many people are in that category? Ndagira ngo menye abantu bari hano bababyeyi ariko batubatse. Ni ukuvuga ngo uri umubyeyi w'umugore cyangwa w'umugabo ufite abantu rera ariko utari kumwe nabo mwababyaranye cyangwa nabo mwababyaranye. Niba muri hano muzamuni ibiganze. Impamvu ya Dr. Yosef barabiteye sicyo kibazo. Niba uri hano uzi kuri umubyeyi ufite abantu rera wenyine zamuni ibiganze. Okay, good, good. Nakoze. You know, sometimes we preach and we don't know exactly who we're talking to. It's good to know. How many people have been married for between 1 and 5 years? Yeah. Can I just put your hand up straight? Okay, very good. Okay, how many people have been married for between 6 and 10 years? All right. Okay. And how many have been married for between 11 and 15 years? So it's a very widespread. Okay. How many people have been married for between 16 and 20 years? Okay, so the curve is getting smaller.
How many people have been married for between 21 and 24 years? Okay, so we are getting some company now. That's good. How many people have been married for over 25 years? Okay, over 30 years? Over 30 years. Wow. Let's clap for them. How many have been married over 35 years? Oh, where is the hand? Ah, okay. Here. Amen. Okay. So for us, we fall between 25 and 30. So, what we felt we should do with such a very wide variety, because, you know, for those of you who've been married for over 20 years, you may be wondering, what is he going to teach us that we don't know, you know? We didn't really feel we should do, you know, straightforward teaching. We have a lot of that. From the days you got married in church and counseling, and over the years, you've had so much preaching from the pulpit about marriage. So our approach this morning is going to be to share with you our lives. And there are seven stages. It's a seven-stage journey that we are going to go through. As we share with you our own journey, we will let you know where we did right things and also where we made mistakes, because there is no perfect marriage. There is no perfect family. But we also know that God is very much at work in the family, because it's one of the greatest places for people to grow. Ariko tuziko ni Imana irimo gukora cyane mu miryango, kuko niho hantu hakomeye abantu baba. We've made our own share of mistakes, and what we have had, my wife and I, we've had a commitment to learn from our mistakes. So our prayer this morning is that our own journey will encourage some of you who are facing challenges that you may not realize other people have also been facing. Isengesho ryacu nuko ubuzima bwacu baganirizeho buri bubafashe mwebwe mufite ibyo murimo kunyuramo iki gihe mushobora kwambwira ko nta wundi binyuramo. We also hope that we'll stir up some things you have not thought about, which you need to think about. In the afternoon, we've been asked to share specifically about parenting, so we shall handle that a bit differently, but that is our desire as we start. And so let me begin by just introducing who is James and Lorna Magara. Our story goes back 30 years, actually. Over 30 years. I'm not going into all the details of our meeting, but the main part when our relationship began, we were both students. Sinibabwire cyane ku bijyanye n'uko twamenyanye, ariko ndi buhere aho. I was studying in Magara University. I was a dental student. During my time there, our country went through a devastating civil war. In 1986, the NRM government came into power in Uganda. I was a student at the university. And I witnessed that battle. One of the nights we were in no
man's land. There was one army on this side and one army on the other side, and that's how we went to sleep. We don't know whether we would wake up the next morning because the bombs flying all over the place. Hari ijoro rimwe twaraye hagati y'urugamba ingabo zimwe zirwanira ha izindi zirwanira ha turi hagati tutari tutazi uko buri buke bimeze. The country was divided into two for a long time. Igihugu cyamaze igihe giciyemo ibice bibiri. During that time, my wife's mother died. Muri icyo gihe nibwo mama w'umufasha wanjye yitabye Imana. Now we come from different tribes in Uganda. Dukomoka mu moko atandukanye muri Uganda. You all speak the same language here, so even if you have some differences, you all speak the same language. Mwebwe hano muvuga ururimi rumwe niyo mwaba mfite ibyo mutandukanye ariko byibuze muhurira ku rurimi rumwe hano. We come from tribes that speak very different languages. They can't hear each other. Iwacu amoko twembi dukomokamo avuga indimi zitandukanye ntibashobora kumvikana. So when my wife went to bury her mother, umufasha wanjye agiye gushyingura mama we, the west of the country got cut off from the rest of the country. Igice cy'iburengerazuba cy'igihugu cyaciwe ku kindi gice cy'igihugu. She was supposed to join university. She couldn't join. Yagomba kujya muri kaminuza ariko ntiyabakigiyeyo kubera ko yari agiye gushyingura. Were you 6 months late? About 6 months late. Yeah, 6 months late after the capital was taken over, then they came and had to do a crash program. Ya byafashe hafi amezi atandatu nyuma ubutegetsi bumaze gufatwa na NRM nibwo ashoboye kuza akomeza muri kaminuza. I can't go into too much detail, but in January, let me start from January 1987. Our relationship started. Remember, we were both students. The prospect of marriage was probably 2 or 3 years away. Gahunda yo kuba twakora ubukwe twabibonaga nk'imyaka ibiri cyangwa itatu imbere yacu. The country was very sore. Because, you know, when you have conflicts like that, tribal issues, those kind of things are very, very sore. So when our relatives heard on both sides, when they heard that there was something happening, it was not very interesting. They did not want to hear. Abavandimwe bacu rero bo moko yacu atandukanye bumvise ko hari gahunda dufitanye bitangira kuba ibibazo ntibabyakiriye neza. And so the years that followed were a bit difficult because I think I can say now, to a large extent on both sides, people were hoping this thing will die. Ibyakurikiyeho ntibyari byoroshye. Abenshi bibwiraga ko umubano wacu uzapfa. But thank God, you know, we had both become believers at a young age. Ariko amahirwe nuko twembi twari twaramaze gukizwa tukiri bato. And we were very committed to Christ. Kandi twari twariyemeje gukurikira Kristo. And we both understood that our number one allegiance was our allegiance in Christ. The other things were secondary. We believed God was leading us together. Kandi kindi nuko twemeraga ko uwa mbere tugomba guha icyubahiro no kumvira ari Yesu kurusha abandi bose. Kandi tukemera ko Imana izadufasha. And that helped us to overcome the challenges that we faced. Ibyo byadufashe gukemura bimwe mu bibazo twahuye nabyo. We had some other challenges at the time. Now I'm talking about the first phase. This is 1987 to 1989. Icyo ni icyiciro cya mbere cy'ubuzima bwacu guhera 87 kugeza 89. I think I'd like my wife to say a few comments about that time before I wrap up that first phase of our journey. Ndagira ngo musabe agire icyo avuga kuri icyo cyiciro mbere yuko nsoza icyo cyiciro. Good morning. Ngaramtse. I'll just pick up from where James has left off. Ndagira ngo mpere aho James yaragejeje. The main challenge that he mentioned that we were experiencing then. Kimwe mu bibazo bikomeye twahuraga nabyo icyo gihe. Was twofold. Cyari mu buryo bubiri. One was our family thought we were too young. Icya mbere nuko imiryango yacu yibwiraga ko tukiri bato cyane, tukiri abana. At the time we started relating, I was 21 years old. Dutangira ubushuti bwacu nari mfite imyaka 21. And he was 24. We yari afite 24. Secondly, we were from two different parts of the country. Icya kabiri twakomokaga mu bice bitandukanye by'igihugu.
He's from the eastern part of the country, and I'm from the western part of the country. We akomoka mu burasirazuba, jenga akomoka mu burengerazuba bwa Uganda. And at the time, the country was split along tribal lines. Kandi cyo gihe igihugu cyagifite amacakubiri ashingiye ku moko. And we had to sit and evaluate our values and our decision-making processes. Twagombye kwicara kugira ngo dufate icyemezo ku ndangagaciro zacu ndetse n'ibyemezo dushaka gufata. The challenge was, were we going to walk according to the expectation of our family? Ikibazo twibazaga ese turi bwiyemeze gukurikiza ubushake n'ibyifuzo by'imiryango yacu? Or were we going to follow the values that we had received in Christ, where we are all as His sons and daughters, we all belong to God as His sons and daughters. God does not see us along tribal lines. Cyangwa turakurikiza indangagaciro twahawe mu gukizwa tumaze kumenya ko Imana iduha agaciro kuko turi abana b'Imana idashingiye ku moko yacu dukomokamo niki turi buha agaciro hagati y'ibyo byombi. And this whole process of decision making laid a very solid foundation for our family. Iyo nzira yose yo gufata icyemezo no kubiganiraho yatumye dushyiraho urufatiro rukomeye muryango wacu. We came to a decision that we were going to establish a Jesus culture. Twiyemeza ko tugomba gufata icyemezo cyo gushinga umuco wa Kristo. Our family was going to be determined by the values that we pick up in Scripture. Twiyemeza yuko umuryango wacu uzaha agaciro umuco wa Kristo cyangwa se ibyo Kristo aha agaciro. And not our cultural values. Tudashingiye ku mico cyangwa indangagaciro z'imico y'amoko yacu dukomokamo. Yes, we will appreciate and pick up some of our cultural values that are good, but the overriding culture and values will be what we pick in Scripture. Yego, tuzashima indangagaciro zo mu mico y'amoko yacu dukomokamo nziza tunazikurikize, ariko cyane cyane twatwiyemeje gukurikiza umuco wa Kristo. And we can testify that 27 years down the road, our families appreciate the decision we made and actually say thank you for sticking. Uyu munsi twabahamiriza yuko nyuma y'imyaka 27 dushakanye, imiryango yacu yaje gushima icyo cyemezo twafashe cyo kubakira urugo rwacu kuri Kristo apana ku mico gakondo y'amoko yacu. God has vindicated that decision, and in many ways we have counseled and helped couples in our families, even those that we look up to who are much older than us. Imana yashyigikiye icyo cyemezo cyacu kandi mu buryo bwinshi twagiye twisanga dufasha abantu benshi tubagira inama harimo yewe n'abaturuta mu myaka no mu bukuru mu gushaka. So the point we want to bring to you in that regard. Icyo dushaka kubabwira muri icyo cyiciro rero. Determine that your family will be based on God's word and His values. Nuko ngo mwiyemeze mugitangira ko urugo rwanyu ruzashingira ku ijambo ry'Imana. It is the stable foundation. Nirwo rufatiro rushikamye. Times may change, people will come and go, but this is the one thing that will stabilize your family. Ibihe bishobora guhinduka, abantu bazaza abandi bagende, ariko ijambo ry'Imana niryo rizashyigikira urugo rwanyu rugashikama. When we made that decision, it guided even the way we related. Tumaze gufata icyo cyemezo cyanadufashije kumenya uko tubana. We made a decision to live chaste, to live holy, to not compromise ourselves sexually. Twiyemeje kubaho mu buzima bwo kwera ku buryo tutiyandurisha kuba twaryamana mbere y'uko dushakana. Over the 2-year period we related, we had so many opportunities where that could have happened. Muri iyo myaka ibiri twamaze muri fiancé, hari amahirwe menshi yo kuba twari kuryamana. I remember one particular incident. We escorted a couple that we're intending to get married for an introduction. Ndibuka rimwe twaherekeje umusore n'inkumi bari bagiye kurushinga mu gusaba no gukwa. The father of the boy had asked us to come along to escort his son. Ise w'umuhungu yari yadusabye ko twaza tugaherekeza umwana we kujya gusaba. And he said he would take care of all expenses. Aratubwira ati jyewe nzabishyurira ibyo mukeneye byose. So when we got to the town where this introduction was going to take place, we got there in the evening.
tugeze mu mugi aho ibirori byo gusaba no gukwa byari bubere twahageze bwije. And all of us were booked into a hotel. Batu bookingira ibyumba bya hoteli. Now, because the family from which this boy was coming from were not Christians. Kubera ko umuryango wa mpungu twaduherekeje kujya gusaba batara abakristo. They assumed that since we were already relating, we were already sleeping with each other. Bibwiye ko kuva je nawe twara abafiance twari inshuti nta kibazo byari bitwaye kuba twararana mu gitanda mu cyumba. So they booked us one room. Batu bookingira icyumba kimwe. Now remember, they are paying the bill. The family is paying the bill. Mwibuke ko ntago twe twishyuraga ihoteli wa muryango wadutumiye niwo wari bwishyura ihoteli. We were still students, we were not earning. Twatukira abanyeshuri nta mafaranga twari dufite. And we are in this awkward situation where they have given you a key to one room. Twisanga muri icyo kibazo baduhaye urufunguzo rw'icyumba kimwe ngo turarane muri icyo cyumba. We looked at each other. Turarebana. And said it's not going to happen. Turavuga tuti bi ntago turi bubyemere. But how do we wiggle out of this situation? No, turibaza ese aha turahikura gute? So we went up to the father of the boy. Tujya kureba se wa muhungu wari wadutumiye. And very boldly told him, we are not yet married, we cannot share a room. Dushiramanga turamubwira tuti twebwe ntabwo turashakana ntabwo dushobora kurarana mu cyumba kimwe. And so he booked us into two separate rooms, one next to the other. Noneho burumwe bamuhereza icyumba cye ntitwararana. The enemy was not about to give up. Umwanzi ntiyacitse intege. There was a door in each room leading to the bathroom. Muri buri cya cyumba habaga harimo umuryango ujya muri douche tugahurira muri douche. Interestingly, both of us happened to open the door leading out of our rooms at the same time. Noneho biza guhurirana nuko twembi twafunguye umuryango ujya muri douche duhurira muri douche igihe kimwe twembi. And it was opening into a common room. Noneho wa muryango ukaninjira mu kindi cyumba byombi bihuriramo. In other words, we could access each other's room through our bathroom. Muyandi magambo byari byoroshye yuko nubundi nari guca cyangwa umwe ari guca muri douche akinjira mu cyumba cya mugenzi we. We still made a decision, it's not going to happen. Nabwo dufata icyemezo cyuko tutari bubikore. The values that you hold as a family will be tested. Indangagaciro mushingiraho nk'umuryango zizageragezwa. Even though you hold God's word dear to your heart and it's the guiding principle, it will be tested. Yewe niba munashingira ku ijambo ry'Imana akaba ryo mwubakiyeho naryo rizabagerageza. You have to make a decision. Mugomba gufata icyemezo. You need to make a choice. Mugomba guhitamo. We will not go against God's word. Mukiyemeza yuko mutazanyuranya n'ijambo ry'Imana. God will honor that. He will bless you for it. Imana ibyira byubaha kandi kabibahera umugisha. We have seen him do that in our lives. Ibyo twabibonye bidukorera mu buzima bwacu. There are so many stories we can't tell all of them. Hari inkuru nyinshi twababwira tutarangiza. Now that was phase one. I'll just add a few more things about phase one. Icyo cyari cyiciro cy'ambere, hari ibindi nibuse kubijyanye n'icyo cyiciro cy'ambere. By the way, if you have any questions, write them down. Nagira ngo mbamenyeshe ko niba hari ibibazo mufite mwabyandika. At some point we shall open up the meeting to questions. Turibuze kugira umwanya wo kwakira ibibazo. I also need to point out that we're students in Makerere at that time we had a term called clipboard brother. clipboard. Icyo gihe turi muri kaminuza kuri Makerere hari ijambo ryakoreshwaga mu banyeshuri ryitwa clipboard brother, which means this brother has nothing but the clipboard which he uses to go to the lectures. That's the only thing he has. Bivuze ko mwene data cyangwa umusore bari kureshaga ku musore udafite inshuti runaka y'umukobwa we icyo afite n'ibitabo gusa nta kindi agira. I was a clipboard brother. Jyewe niko banyitaga rero. Now you need to remember at that time the NRM had just come into power. Mwibuke ko icyo gihe NRM ishyaka riri ku butegetsi munsi ryari gifata ubutegetsi icyo gihe. Many of the soldiers were looking for wives. Abasirikare benshi barimo bashaka abageni. And so they were visiting the campus a lot. Bazaga kuri kaminuza buri munsi. And my wife had very many visitors.
umugore wanje rero akiri inshuti yanjye icyo gihe yari afite abashyitsi benshi bamusuraga icyo gihe. Many of them were very important people in the new government. Bamwe muri bo bari abantu bakomeye muri leta nshya. So the family was saying, what is wrong with you? None umuryango ukamubwira ngo ariko wowe warozwe nande. There are all these men who can give you a good future and you're choosing somebody who just has a clipboard. Neba aba bagabo bose barimo kuza bakagucina imbere bashobora guhindura ubuzima bwawe bwiza wowe ukabanga ngo urashaka wa musore wanambiye kumakaye gusa. You need to clap for her. Nagira ngo umukomere amashyi cyane. She made a very wise decision. Yafashe icyemezo cyiza cy'ubwenge. Was unfortunately many of those people are dead now. Kuko ikibabaje nuko abenshi muri babagabo benshi bapfuye ubu. Sinibwira ko yari kuba kiriho yaza kwemera kubajyana nawe. We're also mentored by Christian couples. Ikindi nuko twatojwe n'abantu bakijijwe. 2 years, 9 months were engaged. Mu myaka 2 n'amezi 9 twamaze muri fiancée. I came from a family where I didn't get very good examples about how a husband and wife should live. Yewe nakomokaga mu muryango utari ufite urugero rwiza nareberaho uko umugabo agomba kwitwara. I'm very grateful to the couples that invited us into their homes to see this new thing. Turashimira couples zatwakiriye zikatwigisha ibyo bintu bishya. And that is something the older couples can do for the younger people who are engaging and so on. Ibyo nibyo abakuze mu rugo mu rushako bagombye gufasha abakiri bato bakabagira inama. You may not say much, but you don't know what people are seeing when they observe you. Ushobora kutavuga byinshi ariko ntiwamenye abantu bareba iyo bakwitegereje. The challenges in our families were so tight. Ibibazo mu muryango wacu byari byinshi. And the disapprovals, some of them were so strong. N'abataratwemeraga bamwe babikoraga bashishikaye cyane. That a good number of our close, some of our close relatives refused to attend our wedding. Ku buryo ndetse abenshi mu bavandimwe bacu ba hafi banze kuza mu bukwe bwacu. And I won't go into detail. Ntago ndibabwire details z'ibyo. It was hard. Ariko byari bidukomereye. But I want to thank God that over the years God has reconciled all those people. Ariko icyo nshimira Imana nuko muri iyi myaka yose itambutse Imana yagiye yunga abo bantu itwunga. And now they have told us to our face. None ubu baratubwiye. Some of them have told us that we made the right decision and they were wrong. Bamwe muri bo baratwibwira imbona nkubone ngo twafashe icyemezo cyiza. Amen. Amen. So that is where we came. That's where we started. Aho niho twahereye. So we know something about cultural differences in marriage. It's not saying there are no problems that came. We had some challenges as we moved along. Twagira ngo ibyo tubabwire kugira ngo mumenye ko hari ibyo twanyuzemo bijyanye n'amoko uburyo atandukanye imico kugira mwumve ko hari ibyo natwe twaciyemo. For those of you who just joined us, we are sharing our experience of 27 years in marriage. Kuri mwebwe mukinjira none aha muje twatangiye turimo turaganira namwe ku buhamya bwacu bw'imyaka 27 dushakanye. There are 7 stages and we've only done stage 1. Hari intambwe zirindwi turi bubaganirizeho ubu turangije intambwe ya mbere. So let's go to stage 2. Reka tujye ku ntambwe ya kabiri. And I'm going to take 5 year sections. Ndagenda mfata icyiciro cy'imyaka 5. Now I saw most of the hands that went up are in the first 5 years. Abenshi mu baza mu biganza hano nabamaze imyaka 5 bashakanye. I want to encourage that group especially. Ndagira ngo iryo tsinda by'umwihariko ndishishikarize cyane ndi tere inkunga. The first 5 years of marriage are probably the most difficult years. Imyaka 5 ya mbere y'urugo yo gushinga urugo ndakeka ko ari ishobora kubigora cyane kurusha iyindi. I know if I talk to you one on one, you're all going to tell me the challenges you're facing and you're wondering whether you made a mistake. Ndabizi ko mwebwe maze iyo myaka 5 mushakanye ubu ngubu mfashe umwanya wo kuganira urugo kurundi. Mwatubwira ibibazo byinshi mwagiye muhura nabyo n'amakosa amwe namwe mwagiye mukora. Amen. Amen. Okay, I know you don't want to even say amen lest your wife or husband hears. Ndabizi ko mudashaka kuvuga amen kugira umugore cyangwa umugabo atabyumva. Yeah, but you know a study was done in America. They found that most divorces take place in the first 5 years. Ubushakashatsi bwakozwe muri Amerika bwagaragaje ko gutana kw'abashakanye divorce nyinshi ziba ku bantu b'imyaka 5. And then strangely enough they found that then things remain quiet until 20 years. From 20 years on there's a very high divorce rate again.
noneho ubushakashatsi bwongera kugaragaza ko nyuma y'imyaka itanu habaho gutuza ibintu bigacya ku murongo ariko ku myaka 20 hakongera hakaduka izindi divorce. So they concluded that in the first 5 years there is all this fighting, adjusting going on which people didn't expect after the glorious wedding. Ati but ubushakashatsi bwagaragaje ko muri ya myaka 5 ya mbere abantu bagishakana haba hari intambara nyinshi abantu barwana bahindura nyuma y'umunsi mwiza w'ibirori w'akataraboneka w'ubukwe batangira guhindura uko bagomba kubana. Those who survived the first 5 years, even those who wanted to leave, say, ah, but the children. Abarokoka imyaka 5 badatandukanye rero usanga nabo babayeho bavuga batari ko sindutandukana abana barabaho bate. But after 20 years the children are going, they are gone, now they are back to the two. No, nyuma y'imyaka 20 babana abana bakaba batakiba mu rugo baragiye bakisanga ari babiri muri rwa rugo none bakongera guhangana nanone bushyashya. Now that the children are gone, then for say, what am I doing here? Let me leave also. Abana baragiye noneho bakavuga batariko se ubundi turarwana niki reka twiciriho turuseye. If you're in the first 5 years, it is, should be no surprise if you're facing challenges. It is happens. It happens too. Niba mumaze imyaka 5 mushakanye ntibitangaje kuba mufite ibibazo uyu munsi ni ibintu bisanzwe. In this first 5 years of our own experience, muri iyo myaka 5 yacu ya mbere, I remember we went through some really tough times. Ndibuka hari bihe bikomeye twanyuzemo. Now one of the things that really helped us is when we in our church we had a marriage fellowship. Kimwe mu bintu byadufashije cyane nuko mu itorero ryacu twagiraga inyigisho z'abashakanye. We also had friends who got married at about the same time. Twadufite n'inshuti zashinze urugo igihe kimwe natwe twashakiye rimwe. We got to talking with each other. Twajyaga tuganira cyane. I remember attending one married meeting and then you hear older couples sharing their experience and you say, hey, so it also happens to these people also. Ndibuka rimwe tujya mu materaniro y'abashakanye no dusanga abamaze igihe kuturusha abashakanye batanga ubuhamya bwabo turavuga tuti eh kumbe nabandi byababayeho. Then you realize, eh, some of we are not as badly off as those ones. No, rimwe ukavuga uti eh ibyacu ntago bikaze nk'ibyabari uko biri kose. So I really hope that if you don't have it already, you can nurture this kind of sharing because there are people dying in their marriages and they think they're alone. They don't realize that people are going through similar things. Ndagira ngo nsabe niba mutaratangira kubikora hano nizere ko ari byiza ko mwabikora yuko mwajya mugira inyigisho z'abashakanye abantu bakaganira bagatanga ubuhamya. So we got married 23rd September 89. Twakoze ubukwe kuri tariki ya 23 z'ukwa 9 muri 1989. Immediately, we began to understand that it was not very good to be a clipboard brother. Tukimara kurushinga nibwo twasobanukiwe ko kanya yuko atari byiza kuba wa musore banyitaga muri kaminuza umusore w'amakaye gusa. The economy was hard. Ibijyanye n'amafaranga byari bigoye. Finances were very hard to come by. Amafaranga ntiyabonekaga byari bigo byari intambara. We often didn't have enough money. Akenshi ntitwabaga dufite amafaranga ahagije. Many times friends bailed us out because we couldn't have money even to feed ourselves. Akenshi twisangaga inshuti zidutabara kuko wasanga tudafite n'amafaranga yo kwitunga ubwacu yo kurya. It was not because we were not working hard. I was working very hard. I actually had 2 jobs. Mu byukuri suko tutakoraga cyane nari mfite n'akazi n'imirimo ibiri. But the economy just couldn't sustain that. Ariko ibyo twinjizaga ntibyabaga bihagije. Salaries were very low. Imishahara yari mike cyane. In many cases, at that time in our country, I remember one time I went 6 months of work without any pay. Ndibuka icyo gihe hari gena maze amezi 6 nkora ntahembwa ku kazi bataduhemba kubera amafaranga ntarahari mu gihugu. It was tight. Byari bigoye. Some of the relatives who got to know were beginning to say, "We told you." Bamwe mu bavandimwe babimenye ibyo bibazo twari mu ducamo batubwiye batareka n'umuntu twarababwiye. Around 1992. Muri 1992. Don't have enough time, but God began to lead us to pray. We are praying for the nation. We're already involved in praying for our nation at that time. Icyo gihe Imana yatangiye kutuganiriza ku gusengera igihugu cyacu nubwo twatangiye tubikora. We had a 21-day fast that time, 1992. Muri 1992 twamaze iminsi 21 mu masengesho twiyirije. During that fast, muri ayo masengesho yo kwiyiriza, for the first time God began to open my eyes to matters concerning deliverance, personal and family deliverance. No one was teaching about these things at that time. Nibwo Imana yatangiye gukingura amaso yanjye inganiza ku bijyanye no kubohoka k'umuryango. Icyo gihe nta muntu wabyigishaga. So
During that time, we began to really pray into our foundations. Nibwo twatangiye gusengera urufatiro rwacu. The previous year, we had our firstborn, Timothy. Our firstborn was born 2 years after we got married. Imfura yacu Timothy yaramaze imyaka ibiri avutse. 2 years after we got married, yes. Yavutse nyuma y'imyaka ibiri dukoze ubukwe. Now I became a father. Ubwo rero nari umubyeyi. And that changed a lot of things. Ibyo nabyo bihindura byinshi. I suddenly began to think about the future. Ntangiye gutekereza kuri ejo hazaza. The future of this child. Uwo mwana. I was looking at my economic situation. Nkareba imibereho y'ubukungu bwacu. I was wondering whether I'd be able to send my child to school. Nkibaza niba nzashobora kwigisha umwana wanjye. Later on in 1992, we went to the United Kingdom. I went to do a master's degree in the University of Bristol. Nyuma muri 1992 njya mu Bwongereza gukora masters. We prayed that God would enable us to travel together. Twarasenze ngo Imana idushoboze tuzajyane. We asked God to provide a scholarship that would take care of the family. We prayed for that, and God answered that prayer. Dusaba Imana ngo iduhe Bruce izatuma umuryango wose ugenda tukajyana hamwe twese. Imana isubiza isengesho ryacu irabikora. One of my close friends had gone to study and his marriage collapsed. He went to study and stayed out for about 2 years. Then I watched their marriage just collapse. Umwe mu nshuti zacu yagiye kwiga asiga umuryango w'inyuma agezeyo urugo rwe rurasenyuka kubera kutaba hamwe. They had only got married like 2 years before us. Kandi bari bamaze imyaka nk'ibiri gusa bashinze urugo bashatse imyaka ibiri imbere yacu. We asked the Lord to do two things. One, to provide that kind of study opportunity, but also to provide enable my wife get leave without pay. She was working with the National Social Security Fund at that time. Twasabye Imana rero kwiduha Bruce yemera umuryango wose kujyana. Tunasaba ko bamuha konje icyo gihakoraga muri Kesso Sale muri Uganda bamuha konje ashobora guhemberwa. While we were in the UK, as soon as we got the UK with our son, 1991 September, tukigera mu Bwongereza mu kwa 1991, after about 3 weeks, hacishije nk'ibyumweru bitatu, Lorna tells me I think I'm pregnant. Lorna atangira kumbwira ati ndakeka ko ntwite. I thought to myself, how are we going to have a child when I'm a student, you know, in a foreign country? You know, how what is going to happen? Ndavuga nti nzashobora gute kubyara umwana wa kabiri kumurera ndi umunyeshuri turi mu gihugu cy'amahanga ibi tuzabivamo. I need to say that I'm a doctor. Ndagira mbabwire ko ndi umuganga. We had learned about family planning and we were following family planning. Twari twarize ibyo kuboneza urubyaro kandi twari twararuboneje. Something went wrong. Hari ikintu kitagenze neza uko biri kose. You'll notice our children are 2 years apart. 2 years, 2 years, 2 years. Abana bacu usanga barutana imyaka ibiri ibiri. I want to tell you that we didn't plan that. Nagira mbabwire ko ibyo tutabiteguye. All the pregnancies apart from the first one happened when we were not expecting them. Inda zose z'abana bacu uretse imfura izindi zose ntabwo twabaga twaziteguye. This is a very important point. Iki ni ikintu cy'ingenzi ngira ngo mwumve. Because in the world we live in, okay, I understand the importance of family planning, but I've seen parents reject children because the child was not expected or came at the wrong time. So in your spirit, you don't like the child. Ati nagira ngo mumenye ibihe turimo tuzi ibyo kuboneza urubyaro nibyo, ariko nabonye ababyeyi benshi banga abana babo bitewe n'uko abo bana bavutse batari babiteguye. Baraboneje urubyaro yego, ariko bakabona barasamye, ugasanga wa mwana uvutse ababyeyi baramwanze mu mwuka. In the worst case scenario, people commit abortions. I don't think it happens in the church, but I've known people who have committed abortions because they got pregnant and that scholarship was coming and it was going to spoil the scholarship, so they committed an abortion. Bikanagira naho bamwe bakabya bagakuramo yanda. Tuvuge nk'urugero, wari ubonye Bruce agiye kujya kwiga akabona indiraje igiye kubavangira bakavuga batereka tuyikuremo. Now I had learned about the spirit of rejection. Narize cyane bijyanye n'umwuka wo kwangwa. So every time we've had a pregnancy when we are not expecting it, the first thing that I did was to battle that spirit and thank God and declare that life comes from God and God has chosen that this child is born at this time in 7. Igihe cyose rero twasamaga tutabyiteguye tutaduteguye twiteguye kwakira umwana,
cyo nahitaga nkora nahitaga ndwanya wa mwuka wo kwanga umwana kuko nari narabyize cyane nka ukubita hanyuma nkashima Imana nkamenya ko Imana ari itanga ubuzima ari duhaye uwo mwana tukamwakira kandi tumunezerewe. I've ministered to people who were rejected because either the father was expecting a son and they got a girl, and so the kids have a lot of trouble because the spirit of rejection can get into the child right from the womb. Nagiye nganiye n'abantu benshi batawe cyangwa banzwe n'ababyeyi yaranzwe na se cyangwa na nyina ku mpamvu zitandukanye, abo bantu usanga wa mwuka wo kwangwa no gutabwa ubagendaho bakurikira mu buzima bwabo. So for you who are that age, those of you who are still having children, please remember that. Abakibyarabana rero ibyo mubizirikane cyane. Ultimately, it's God who gives life. Imana niyitanga ubugingo. You may plan and so on, but there are times when your plans will not work. And I'm glad we have all our four children. Mushobora gutegura mugafungura urubyaro, ariko Imana niyitanga abana, niyitanga urubyaro. Arabana bacu benshi twabyaye bazaga tutabiteguye. So the first 5 years were very difficult. Imyaka itanu ya mbere rero yari igoye. My wife had a better job than I had. Umugore wanjye yari afite akazi keza karuta kanjye. For the first 5 years, she was earning a lot more money than I was earning. Imyaka itanu ya mbere tumaze gushakana yahembwaga amafaranga menshi kundusha. The house we're staying in was because of her job. Inzu twakodeshaga yari ukubera akazi ke, inzu twarimo byari ukubera akazi ke. We didn't have a car. Nta modoka twari dufite. Often I would take a ride in the car that was coming to pick her. Akenshi nasabaga lift mu modoka y'akazi yabagije kumujyana. But you know, we had understood that when you get married, it is a covenant, and so it is not my money, your money, it is our money. That's how we've approached. So when money came into the home, it was our money. Ariko twari twarasobanukiwe yuko gushakana ari ukugirana igihango, nta buza nibye ngo nundaza nibye ngo avuge ngo aya nayanjye aya nayawe oya, twari tuzi ko ari byacu twese. When we lived in the UK, turi mu Bwongereza, we had opportunities not to come back to Uganda. Twari dufite amahirwe kuba tutasubira i Buganda. We had about four opportunities, four different things we could have done. Twagize amahirwe y'ibintu bine twashoboraga gukora ntidusubira i Buganda. And we prayed a lot because life had been hard. I just saying, Lord, I'm not going back to that life. Turabisengera cyane kuko ubuzima Uganda bwari bukomeye cyane, nkavuga nti Imana sinshaka gusubira muri buriya buzima bwa Uganda. God made it very clear to us that we were supposed to come back. Two different prophets spoke to us who did not know us at all. Imana yabidusobanurira neza yohereza abahanuzi babiri batandukanye barabitubwira ngo mugomba gusubira Uganda. And the summary of the message for both of them, different people, was whatever is in future is in Uganda. It's not in the UK, it's not in any other country. Go back to Uganda. Abo bahanuzi batari batuzi tutari tuziranye bose ibihe bitandukanye bagahuriza ku kintu kimwe bati amahirwe y'ejo hazaza hanyu ari muri Uganda, ntabwo ari mu Bwongereza cyangwa ahandi. So we made the decision to go back. Dufata icyemezo cyo gusubira i Buganda. I'll never forget the day we were driving to Heathrow Airport and I was carrying our baby who had been born in the UK. Sinzibagirwa umunsi twari mu modoka tujya ku kibuga cy'indege mu Bwongereza, nari mfite umwana wacu muto. And Lorna was sitting or carrying Timothy, our firstborn. We yari afite imfura yacu. And everyone in the UK who knew us, the Ugandans, were saying, what are you going back to do? Abantu b'Abagande bose bari mu Bwongereza batubonaga dusubira Uganda baratubwiraga ngo musubiye yo gukora iki. I still very vividly remember as we're sitting in this car and I was telling God, God, I feel I'm so close to departing from your will. You need to show me that your word is true. Ati ndibuka neza cyane nice mu modoka ko numvaga ndimo kubwira Imana ngo mana ndumva ndimo kuva mu bushake bwawe cyane, ugomba kunyereka cyane kugira ngo unkomeze muri ibi bihe. So we get back, turagaruka, and we struggle for quite a bit. Turongera turarwana gato n'ubuzima. But then God slowly began to turn things around for us. Ariko Imana nyuma itangira guhindura imibereho yacu. God began to open doors. Itangira gukingura imiryango. The following year, God opened an amazing opportunity for me to start doing private practice in Kampala. Umwaka wakurikiyeho nibwo Imana yakinguye umuryango ukomeye cyane wo kunyemerera gutangira kuba umuganga wigenga Uganda. The following year we bought our first car. All that time we used to go to church with two babies in the taxi, you know, carrying this bag and that bag, and
It was, you know, it's an experience we know. Imbere yaho nta modoka twagiraga twajyaga muri tagisi n'abana bacu tubateruye twembi n'ibintu bitari byoroshye munabyumva. I think I should allow my wife to share a bit about the first 5 years. Ndagira ngo nawe musabe aze agira icyo avuga ku myaka 5 ya mbere. Some of the challenges that we walked through. Bimwe mu bibazo twaciyemo. One of the foundational things that we took up that guided us was the decision to have prayer and fasting as a lifestyle. Kimwe mu bintu twafashe nk'urufatiro tugomba kugenderaho mu buzima bwacu ni ugusenga no kwiyiriza kubigira ubuzima bwacu. We realized that if we were going to break free from the bondages that came through our generational lines, twasanze ko kugira ngo dushobore guca karande imivumo ikomoka mu miryango yacu, if we were going to find our way through this maze of difficulties that we were experiencing, niba twifuza kuva mu rusobe rw'ibazo twari turimo twanyuragamo, it had to take God. Byasabaga Imana niyo yagomba kubidukorera. And so we gave ourselves to a life of prayer and fasting. Niko twiyeguriye ubuzima bw'amasengesho no kwiyiriza. As a way of getting the heart of God to know, Lord, what do we need to do in this season of our lives? Kugira ngo tumenye ikiri mu mutima w'Imana, Imana duhishurire niki tugomba gukora mu gihe kiniki mu buzima bwacu. We have come together as a new couple, as those that are called by your name. We need to establish a new foundation in you. Twabanye nk'umugore n'umugabo turacyari bato turifuza kugira urufatiro rushingiye kuri wowe Mana. God had to be the stability of our lives. Turavuga tuti Mana ugomba kuba ari wowe gishyika cy'urugo rwacu. And so through those first 5 years especially, we laid very solid, we went through seasons of praying and fasting for everything that we came across. Muri iyo myaka 5 ya mbere yacu twanyuze mu bihe byo gusenga no kwiriza dusengera ikintu cyari cyo cyose twifuza mu buzima bwacu. Now when you make a decision to follow God and you throw yourself at God, iyo ufashe icyemezo cyo gukurikira Imana ukiyegurira Imana, he will lead you down very interesting paths. Imana ikuyobora mu bintu bitangaje. Paths that you had never dreamt of or even thought of. Ibintu utigeze utekerezaho utigeze urota mu buzima bwawe. He told you how we had our children every 2 years like clockwork. James yababwiye uburyo twagiye tubyara abana bacu bakurikirana nyuma y'imyaka 2. Believe me, we tried every family planning method. Ndagira ngo mwemere ibyo tubabwira twagerageje uburyo bwose bwo kuboneza urubyaro no kuruhagarika ariko bikanga. Sometimes we were combining 2 or 3. Rimwe na rimwe tugakoresha uburyo bumwe cyangwa bubiri cyangwa butatu kugira ngo tugerageze kwirinda gusama. And we still conceive. Tukisanga twasamye. God will sometimes, depending on what his plan and purpose is for your life, the bigger picture, Imana ishingiye ku mugambi mugari ifitiye ubuzima bwanyu, he will override the systems of man. Hari igihe rimwe yirengagiza imikorere y'abantu. When we understood that, tumaze kubisobanukirwa, we rested in our spirits that each child God gave us was a divine ordinance of God. Twaratuje imitima yacu tumenya yuko buri mwana Imana iduhaye ari umwana uje kubw'umugambi w'Imana. And we will share a bit more of this in the afternoon. Ibi turi bibuganireho cyane nyuma ya saa sita. When we talk about children and God's perspective of children, why he gives us children. Ubwo turibe tuganira ku bana n'uko Imana ibona abana n'impamvu duha abana. Now of course with each child came incredible opposition from very interesting quarters. Birumvikana buri mwana wazaga yazaga afite ibintu byinshi biduhiga mu mpande zose. Remember, we were struggling financially. Mibuke ko amafaranga yacu atarahagije twararwanaga. And here we were with a 6-year-old, a 4-year-old, a 2-year-old and a baby that has just been born. Kisanga dufite umwana w'imyaka 6 w'imyaka 4 w'imyaka 2 n'uwameza ngahe. At times we looked like this village that was just walking around with little ones all over the place. Hari igihe twisangaga tumeze nk'abaturage barimo kugenda n'abana gusa
We had to keep the focus in our hearts. What we want to encourage you through this experience, keep the focus. Keep seeing God, lift your eyes and keep looking at what God is telling you and how God is leading you. Whatever experience, ours was in the family setting, yours may be in the work setting or as a couple, whatever it is, just keep the focus. Ibyo mwaba munyuramo byose kuri twebwe twagerageje umuryango cyane ariko ibyo wabunyuramo byose ukomeze intumbero yawe. Concerning the finances, kubijyanye n'amafaranga, we had made a decision twari twarafashe icyemezo that it was our money, yuko amafaranga yari ayacu twese, our needs yagomba gukemura ibibazo byacu, our relatives yagomba gufasha abavandimwe bacu, our marriage. It was never a situation of your relatives and my relatives' needs. Nanarimwe twavugaga ngo ibi ni ibibazo by'abavandimwe bawe, ibi ni ibibazo by'abavandimwe banje. Now our circumstances were that I come from, at the time I was the last born in a family of 10. Icyo gihe nige wari bucura mu muryango w'abana 10. And so really I didn't have family obligations. Birumvikana ko ntari mfite inshingano zo kwita kubo muryango wanje cyane. Whatever obligations were there, my older siblings were taking care of. Ibibazo byabaga bihari mu muryango wanje nkomokamo abavandimwe banje bakuru wasangaga babikemura. The year we got married, his father passed on. Umwaka twakoze mu bukwe papa we nibwo yitabye Imana. He is the firstborn in a polygamous family. Uwe niwe mfura iwabo kandi se yarafite abagore benshi. So suddenly in our first year of marriage he became the father to two families. Mu mwaka wacu wa mbere tugikora ubukwe yisanga baye umupapa w'ingo ebyiri w'imiryango ibiri. Remember he was working two jobs to support our young family and now two other families. Mwibuke ko yarakoraga cyane yarafite utuzi tubiri agakora cyane kugira ngo ashobore gufasha umuryango we muto ndetse n'ingo ebyiri se yasize. And I was earning about 5 times if not 6 times more than he was earning. Umushahara wanje wakubaga uwe inshuro nk'eshanu cyangwa esheshatu. None of our relatives knew how we were managing our funds. They did not know. His side never got to know that what was taking care of them was coming from my workplace. Nta numwe mu bavandimwe bacu wigeze umenya uko twakoreshaga amafaranga yacu. Abavandimwe b'umuryango we b'abagore babiri se yasize ntabwo bigeze bamenya ko amafaranga yabafashaga mu by'ukuri yari ayanjye. Ntabwo twigeze tubemera kubimenya. There were also some basic biblical principles that we decided whatever happens we were going to honor. Hari n'andi mahame ya Bibiliya twari twariyemeje kubahiriza uko byagenda kose. And that was to tithe and tithes and offerings. Gutanga icyacumi n'amaturo. I'll give one example that has always stuck in our minds. Ndabaho urugero rumwe rwaheze mu bitekerezo byacu. We would get our salary. Twabonaga umushahara. Umushahara wacu twembi, imishahara yacu twembi. Take off the tithe and offering. Tugafata icyacumi n'amaturo. We had made a decision that we would always pay our house help. Twari twarafashe icyemezo yuko tuzajya twishyura abakozi bacu bo mu ngo zacu mu rugo rwacu buri gihe. And pay on time. Kandi tukabishyura ku gihe. Irrespective of what was happening. Uko byagenda kose. So we took off our tithe offering. Dufata icyacumi n'amaturo tuyakuraho. We paid our house help. Twishyura abakozi bacu mu rugo. We took care of family needs. Kwishyura ibibazo by'abavandimwe. There was fees, there was money to the moms and all those things that you know, family obligations. Hari minerivari z'abana, hari amafaranga arakenewe n'ababyeyi be. And we had no money to buy food for that week. Twisanga icyo cyumweru tudafite amafaranga yo kugura ibyo kurya. And at the time we were living with the family. Kandi icyo gihe twari dufite bamwe mu bavandimwe bo mu muryango yacu bari kumwe natwe. And at the time, I think we only had Timothy. Ngirango cyo gitwa dufite umwana umwe gusa, Timothy, imfura yabo. We ate the humble pie, if you understand that phrase.
icyo gihe twari ibiryo bihendutse cyane niba ariko nabyita biciriritse cyane. And we went to the house help and borrowed money from her to buy the food. Noneho tujya ku mukozi wacu tumwigurizaho amafaranga yo guhaha ibiryo. Let me tell you, God honors you when you make a decision to honor him. Nagira ngo mbabwire ko Imana ikubahisha iyo ufashe icyemezo cyo kuyubahisha. We followed the biblical principles. Twakurikije amahame ya Bibiliya. That did not make it easy. Ntabwo bivuze ko byahise byoroha ako kanya. We honored our word even when it hurt to our house help. Twubahiriza ijambo cyangwa isezerano twagiranye n'abakozi bacu mu rugo n'igihe bitugoye. And we humbled ourselves and went to and said, can we borrow that money? We will pay it back in the week or in the weeks, but we just need to buy food from the home. Noneho twisanga dusubira ku mukozi turamubwira ngo tubabare tugurize amafaranga yawe tuzakwishyura mu cyumweru gitaha kugira ngo tubone uko tugura ibyo kurya. Sometimes God will test you in certain areas. Rimwe na rimwe hari Imana ikugerageza mu bintu bimwe. To see if later in life he can entrust you with greater wealth. Kugira ngo irebe niba mu gihe kiri imbere izakwizera ikaguha ubutunzi. That's how we look at that experience. Uko niko tubona ubwo buhamya bwacu. With God saying, can I trust you with greater wealth if you can manage nothing in your hands, very little in your hands? Later in life, if I gave you more wealth, would you be able to manage it? Imana ikavuga iti reka ndebe uko yitwara muri iki gihe adafite byinshi uko abyitwaramo kugira ngo irebe niba yazaguha n'ibindi byinshi nyuma mu gihe kiri imbere. I believe by God's grace we passed that test. Ndibwira ko kubw'ubuntu bw'Imana twatsinze icyo kigeragezo. And God has blessed us over the years. Imana nyuma yaho yaje kuduha umugisha. Now, I just want to make it clear that we struggled. Even she talks about paying the tithe. I remember one time we stopped paying the tithe because we're just not earning. You know, there were just too many demands, so we stopped paying the tithe for some months. Ndibuka najya mbabwire ko twahuye n'intambara nyinshi nubwo yavuze ko icyo gihe twatanze icya cumi ariko hari igihe cyageze duhagarika gutanga icya cumi kumara amezi menshi tudatanga icya cumi kubera ibibazo byinshi. As I was praying about it one time, noneho umunsi umwe ndimo mbisengera, the Lord, I began to understand that, you know, it was difficult for God to bless me because I was not honoring him. Nibwo nasobanukiwe ko bigoye Imana kumpa umugisha kubera ko ntayubahaga. I shared with her and said, you know what, we are going to go back to paying the tithe. Nibwo naje ndamubwira ntuzi n'ibindi Imana nsenga yanganije ku cyacumi tugomba gusubirayo tugatangira kugitanga. Despite the fact that we're in debt, nubwo twari mu myenda icyo gihe, we made it almost religious. Tuita tubifatamo icyemezo. And God began to pull us out of that hole. Imana itangira kudukura muri urwo rwobo. Over the years, God has blessed us tremendously financially. Nyuma y'imyaka Imana yagiye iduha umugisha cyane mu buryo bw'amafaranga. But I believe that foundation had to be laid. Ariko ndibwira ko urwo rufatiro rwari ngombwa rwo gutanga icyacumi n'amaturo no kubahiriza. When we were going through it, we didn't understand what was happening. We didn't understand what was happening at the time. Ntabwo twari tuzi ibyo tunyuramo icyo gihe. Let me say something about in-laws. Reka ngire icyo mvuga ku bavandimwe b'uwo mwashakanye. There was a German man called Walter Trobisch. I don't know whether any of you read his books. He used to write a lot about marriages. I married you, I loved a girl, those kind of books. Hari umugabo w'umudage witwa Walter wajyaga wandika ibitabo cyane ku ngo. He was a missionary to Cameroon. Yari umumisiyoneri muri Cameroon. He made a statement. Hari ijambo yavuze. It says, the Bible says, therefore a man shall leave his father and mother and be joined to his wife and the two shall become one flesh. Yajyaga avuga ngo, Bibiliya iravuga ngo, nuko umugabo azasiga se na nyina n'umuryango we, abe umwe n'umugore we, bombi bahinduke umwe. He's saying, before they can be one, there must be a leaving. Akavuga ati mbere yuko bajya kuba umwe hagomba kubaho gusiga. But he said from his observation among the tribe he was ministering in Cameroon. Ariko aza kuvuga ko akurikira ibyo yabonaga mu moko yabwirizagamo muri Cameroon. The biggest problem is that the men never leave. What happens is the woman is the one who leaves and joins the family of the man. Yaravuze ati ikibazo cyari gikomeye muri Cameroon nuko umugabo atasigaga umuryango we ahubwo umugore
So, that can be discussed. One decision that we made. Remember, we had some hostility among the family members. From both sides. Those who didn't approve of our relationship. So we decided that should there remember now the family members are thinking this woman who has come into the home is the one who is causing problems. Our brother was okay before he was married. But because I was the one raising the issues, that got silenced. And similarly later, it didn't happen immediately, but later we had a very big issue, especially when we were having our third child. Was it third child? Yeah. Because most of her family members were saying, yeah, what are these people? They're not having money. They're having many children. Who's going to look after the children? Blah, blah, you know that kind of talk. Huh? Ugasanga iwabo w'umugore wanjye bitotomba akavuga ngo aba bantu n'abakene n'abatindi barabyaragura buri kanya bari mu biki. I kept quiet. I did not say anything. Ndaceceka sinigera ngira icyo mvuga. One day a delegation came to discuss the issue with her. Umunsi umwe haza delegation ivuye iwabo ije kuganira icyo kibazo. Thank God I was not around. God arranged for me to go and speak somewhere. So when I came back home, I found fireworks had just Ndashimira Imana ko Imana yabikoze mu buryo baje ntari nagiye kubwiriza handi nagiye kuza umuriro wamaze kuzima. The delegation came, they talked, they presented the case. As a delegation ije ku debating ikibazo twateje cyo kubyara cyane kandi dukennye. She needs to tell you herself. She said something came into her throat. So she properly told them off. They never spoke again after that. But you know, if I was the one who had done it, there would have been a lot of problems. That is counsel we always give young couples now. And it's also helped us now to navigate all the problems. We have very good relationships across the board now. It's taken many years, but we have very good relationships with our in-laws on both sides. Okay, I need to wrap up this time. But just to say, and I know I'm not talking to, okay, I probably shouldn't say it because all of you are married here, but to these days I see the standards that are required before you can get married. We have set them a bit too high. Uyu munsi usanga ibipimo abantu bashaka kugenderaho mbere yuko bashinga urugo byarazamuwe cyane. You know, as the countries and our countries become more prosperous, and it's happening, thank God it's happening. Uko ibihugu byacu bigenda bitera imbere, dushima Imana ko bigenda bitera imbere. No, young people say you must have this, you must have this in the house, you must have that. Well, usanga urubyiruko ruvuga ngo ugomba kubanza ukabona ibi ukabona biriya mbere yo gushinga urugo. And I think we are kind of missing the boat there. I think it's important that certain basics are there, but we need to help the young people not get caught up with having that kind of attitude. Amen. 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 Now, let me do the third stage, then we shall open up the meeting for questions. So, they cannot hold the fatigue to chaga to touch with Mabgatru. We've skipped many things, but let's go along. Some things will be caught up. Now, I'm talking about the period 6 to 10 years. That is 1995 to 1999. What was happening in our lives? Now remember, I had just started a business, but I was at that time I was working in Makerere, but in my free time I could go and work in the business. These days they don't look too kindly on that, but in those days you could do it. Icyo gihe mwibuke ko nari nyitangira clinique yacu narikoreshaga, ariko nigishaga kuri kaminuza, noneho nyuma y'akazi ko kuri kaminuza nkabo
aribwo njya gukora muri ya business ya. We had taken a loan to start the business, so we're in debt. Twari twarafashe inguzanyo kugira ngo dutangire ya business, twari dufite umwenda. Our fourth child was born in 1999. Umwana wacu wa kane yavutse mu 99. Sorry? 95. That's your David, 97. Your mama was 99. Our fourth born was born in 1997. Wa kane wacu yavutse mu 97. I was getting very busy. Nari mfite akazi kenshi cyane. The family was growing. Umuryango warimo waguka. One of the challenges that my wife especially had, and maybe she will want to talk about that. Kimwe mu bibazo umufasha wanjye yari afite ndaribuze kubabwira. Was a busy husband. Nuko yari afite umugabo uhuze ukora cyane, urare busy. Busy at work. Ari busy ku kazi. Busy at the business. Busy mu bucuruzi. The ministry is growing. Ministeri iraguka. I'm going for retreats and people come back and tell her how powerfully I've preached, but she's not been there. Najya mu biterane muri za retreat abantu bakaza bakamubuhamya ukuntu nabwirije neza ariko we ntiyarahari. And there was a growing resentment against these things. It was a difficult time in our relationship in that regard. Noneho atangira kwanga ibyo bintu kubera kutaboneka kwanjye kubura cyane. Ibyo bintu byateje ibibazo byinshi muri twebwe. On her side, she was going up the ranks of NSSF. If she was going up to the real top of the management of the organization. Ku ruhande rwe yarimo azamuka mu ntera mu kigo cyo kesosiyali yo muri Uganda niba ariko nabyita. I'd been made a deacon at church. Genene namaze kugirwa umudiyakoni ku itorero. About that time, our firstborn, in that period, our firstborn begins going to school. Icyo gihe imfura yacu itangira kujya kwiga. Then we also begin to see something else which we really didn't like. Dutangira no gukora ikindi kintu tutakunze. We are committed to raising children properly in the way of the Lord. Twari twariyemeje kurera abana mu nzira z'Imana. We are both working. Twembi twanakoraga. And then one day we are home and we hear one of our sons say a word we have never used in the house. None umunsi umwe turi mu rugo twumva umwana wacu muhungu akoresheje ijambo tutigeze twumva mu rugi wacu. Where is this coming from? Turibaza iri jambo yarikuye. At that time our house was near a place next to our house was a garage where some men worked and they used to speak very vulgar language. Icyo gihe urugo rwacu rwari hafi garage noneho urabiza amagambo abantu bakora mu garage bavuga abana bacu bakayumva. But also our son was now going to school and picking up things. Ariko nanone mwibice ku mwana wacu yari ku ishuri icyo gihe yazanaga imico yo ku ishuri. We were beginning to pick up a frustration with how you know our children saying will we be able to raise them right. Dutangira kwibaza aba bana bacu tuzabarera neza. Now around that time you know the challenges we are facing career, family, getting the right balance. By the way, I don't know that I've ever got the right balance, but every time you know you hear it's a bit like riding a bicycle. When you know you're swinging this way then you make adjustments. That's what it's been like for me. Icyo gihe murabyumva twari dufite akazi kenshi twese duhuze bikatugora guhuza neza inshingano z'urugo n'iz'akazi. Ni nk'iyo utwaye igare ukumva ari kujyana uruhande rumwe ukagerageza kurigara urundi ruhande. Uko niko twari tumeze. Mujye mugerageza kubi balancinga byombi. I think let me pause here and ask my wife to speak about the challenges she faced then and the very big decision she made to resign from her job. She can talk about that. Nikanse nuhinira ha musabe abaho ubuhamya bw'ikibazo yahuye nacyo cyatumye afata umwanzuro wo kwegura ku kazi ke keze yari afite. So we had these four young children. Twari dufite abana bane bato. And a very busy husband. N'umugabo uri busy. A very busy acclaimed husband. Umugabo w'icyamamare uzwi ko ari busy. And I was battling the demands of the job. Narwanaga n'inshingano z'akazi nsabwa gukora. And raising the children. No kurera abana kuko yabaga adahari. And so, like he said, I began to grow resentment in my heart. None nk'uko yabivuze ntangira gusharirirwa muri jyewe mu mutima wanjye. Many times I felt like a single parent. Hari kenshi niyumvaga nk'aho ndi umugore ndi umubyeyi umwe mu rugo. Because of the many engagements he had. Kubera inshingano nyinshi yabaga afite.
Often he would be away. Akenshi yabaga yagiye ari mu ngendo. And somehow these children decide to fall sick at night. I don't know why. Hari umunsi rero abana bose bibwirije bararwara ninjoro adahari. Sinzi impamvu byagenze gutyo. There's a time that two older kids were both sick. I brought them in my room. One was throwing up here, another throwing up there. You're mopping, you're sponging temperature, you're giving medicine. The baby's crying in the room, and you're just doing the rounds. Hari igihe rero nisanze abana babiri bakuru barwaye, umwe arukiri iburyo undi arukiri ibumoso, nkakoropa ibirutsi ariko ngerageza gukurikirana umuriro wabo, ubwo uruhinja rurarira hirya, nisanga ndi muri ubwo buzima iryo joro. In the morning, remember we didn't have a car, I had to find a way of taking both of them to hospital. Mwibuke ko icyo gihe nta modoka twari dufite, nshakisha uburyo mbageza kwa muganga. I had to let my workplace know that I had sick children. Mbwira abo ku kazi yuko abana banjye barwaye. One of them ended up on the drip. Umwe ashyirwa kuri serum. I was balancing between this one on the drip, this one who has been told they can go home, and the two at home. And he was off preaching and everyone saying, what a wonderful husband you have. Ubwo ndimo ndarwana n'uri kuri serumu n'undi bavuze ngo iwe nta kibazo yataha n'ibyo mu rugo kubikurikirana, naho umugabo wanjye we arimo arabwiriza abantu bose baraza bamubuhamya bw'ukuntu yabwirije neza cyane. And sometimes as Christians we are very insensitive to family situations. Rimwe na rimwe abakristo hari igihe tutazirikana ibintu bishobora gukomeretsa abantu mu miryango mu mvugo zacu. I would have some of the people who have attended the meetings. None ugasanga bamwe mu bagiye mu biterane yararimo yabwirijemo. Come up to me and say, but why don't you attend these things? Bakaza bakambwe batari ko kucyo utaza mu materaniro wabayute. If your husband didn't pray, would you be able to pray? Umugabo wawe adasenze wowe uragira ngo washobora gusenga. Very, very insensitive comments like that. Amagambo akomeretsanya cyane nk'ayo ngayo. Of course, we would talk through these things. Ibyo twarabiganiraga birumvikana. And he was torn between the demands on his life and his family. It's like he was standing in between two areas in his life that were important. Yisanga arwana no guhuza inshingano z'urugo n'iz'umurimo w'Imana cyangwa ibyo yakoraga byose. At that time, the national coordinator, Pastor Leban Jumba, some of you may know him, had handed over to him as the national coordinator. Icyo gihe umuhuzabikorwa wa ministeri yararimo yo gusengera ibihugu, Laban Jumba yaramaze kwegura amuhizo nshingano kuba ariwe uba umuhuzabikorwa wazo. I remember one time he asked me, he said, I want my family, I don't want my family to struggle. You tell me what to put down. Ndibuka rimwe yaraje arambwira ati, jyewe icyo nifuza nuko umuryango wanjye udasenyuka, mbwira icyo mpitamo. Of course, I couldn't tell him, put them down and come and stay home with me. What that did for me was help me throw myself to God again. I had to find myself in God. Nagombye kwishaka gye ubwanje mu mana. My value in God. Agaciro kanje mu mana. My value was not based on how he was growing in ministry. Agaciro kanje ntikari gashingiye kuko yari matera imbere mu gukorera Imana. I was not to be under the shadow of his ministry. Sinagombaga kuba mu gicucu munsi gicucu cy'umurimo w'Imana yakoraga. I had to find who I was in God. Jewe ubwanje byansabye gufata umwanya wo kwishaka no kwisobanukirwa mu Mana. So that I came to a point of acknowledging and understanding that what I was, who I was and what I was doing in God during that season was as important as the ministry he was carrying on. Ibyo byamfashije gusobanukirwa yuko ibyo nakoraga icyo gihe aho nari ndi mu rugo n'ibindi nakoraga nk'umubyeyi nuko nari meze kose byari bifite agaciro kangana nk'ibyo yakoraga mu murimo w'Imana. Ibyo byaramfashije cyane kubisobanukirwa. Being home with the children was no less important before God
than going out to bless and minister and teach other people. Kubana n'abana mu rugo nkabitaho nkabarera ntago byari bifite agaciro gato kurusha we ibyo yakoraga murimo w'Imana aho yabaga yagiye kubwiriza n'ibindi. When my spirit got that, umwuka wanjye umaze kubisobanukirwa ibyo, we then made a decision that I could resign from my work. Nibwo twafashe icyemezo cy'uko nsezera ku kazi negura and raise the children. Nkita ku bana bacu nkarera abana. It was not an easy decision. Ntabwo cyari icyemezo cyoroshye. Like he said, I was doing very well at my workplace. Nkuko yabivuze nari mfite akazi keza cyane kampemba neza. I got my immediate boss, my head of department, even the head of the organization call me on a one-to-one and say, what is it? Maze gufata icyemezo cyo kwegura wari ukuriye department nakoragamo ndetse n'umuyobozi mukuru w'ikigo barampamagaye barambaza ngo ibyo urimo ni ibiki. Do you want a promotion? Do you want a change of department? What is it? We'll do it. Ese urashaka ko tukuzamura mu ntera, urashaka ko tukwimura muri department imwe tukagushyira mu yindi, n'icyo ushaka tubwire turagikora ariko we gusezera akazi. I told them no, my family is struggling, I need to stay home. Ndababwira nti oya, umuryango wanjye ufite ibibazo, nkeneye gutuza. I need to be with the children to stabilize the home. Nkeneye kubana n'abana kugira ngo mfashe urugo rwanjye gushikama. Of course, many thought that maybe we now had money, so Lorna was going to stay home, the husband could take care of her. Birumvikana benshi bibwiye ko twari dufite amafaranga menshi nta kibazo ngende mbe mu rugo umugabo azakora byose amafaranga azakemura byose. Actually, that wasn't the case. We still needed both incomes because of the responsibilities that we were carrying for the extended family. Mu byukuri siko byari biri, siko byari biteye icyo gihe, twari tukeneye imishahara yacu twembi kugira ngo ibibazo twari dufite mu muryango bikemuke. But there was no way we could advance on the public front when the family was unstable. Ariko nta kuntu twari bukomeze gutera imbere mu maso ya rubanda igihe iwacu mu rugo rurimo gusenyuka. So I stayed home. Nibwo nafashe icyemezo cyo kujya mu rugo. And started homeschooling. Ntangira kwigisha abana mbigishiriza ubwanjye mu rugo. And through the years, that's how the homeschooling decision came in, and because I was already at home, I could handle it. Nyuma y'imyaka myinshi rero niko gahunda yo kwigisha abana tubigishije mu rugo yatangiye, kubera ko nabaga ndi mu rugo ntashobora ubwanjye kubikurikiranira. That's another story for the afternoon. Iyo n'indi nkuru turi baganirizeho nyuma ya saa sita. Okay, just some additional information. Before she left her job, we started a direct marketing business which she could do from home, and it carried us for some time. Ikindi nababwira ni uko mbere yuko asezera ku kazi ke, hari business twatangiye ishingira ku bantu kimenyane n'abantu muziranye ya marketing twakoraga, nayo yadufashije kubona andi mafaranga. And homeschooling came in the next phase, so we'll talk a bit more about that. Noneho ya gahunda yo kurera abana mu rugo cyangwa kwigishiriza abana mu rugo iza mu cyiciro kiri gukurikiraho. One of the things we had to deal with in that season was conflict management. Ariko kimwe mu bibazo twagombye guhangana nacyo icyo gihe ni ikibazo cyo gukemura amakimbirane mu rugo. And there are some things we didn't know which we learned later, which we now try to help younger couples understand earlier. Hari bimwe tutari tuzi icyo gihe ariko twasobanukiwe nyuma ubudufashamo abakiri bato. You probably appreciate that you're different personalities with your spouse. Ndibwira ko mubizi yuko muba mutandukanye wowe n'uwo mwashakanye mu miterere yanyu. Lorna's reaction when there was a problem is should go quiet. We iyo yagiraga ikibazo yaracecekaga. So I had to develop a certain sense of sensing that there's a problem. Nagomba kugira indi myumvire rero imfasha kumenya yuko yagize ikibazo kuko we ntiyakivugaga. She would just go quiet. So after a day, you wonder what something is wrong. I don't know what is wrong, but I need the special discerning powers to find out. Nyuma rero nkisanga nkeneye imbaraga zo kurondora kugira ngo menye ikibazo yagize kuwe ntiyavugaga, ariko nkamenya ko ari ikibazo tu. Now, my own approach when there's a problem is that we talk about it. Jewe imiterere yanjye nuko niba hari ikibazo tugomba kukiganiraho. So that is something that took us some time to learn. Ibyo byadufashe igihe kubisobanukirwa. If she wanted to express herself, I'd find a note. She would write, then when I'm going to work, there's a note in my bag, and I said,
But God has helped us over the years to get over that phase. I mean, we still have issues. But if any couple tells you they don't have issues, then they are not telling you the truth. Nagira ngo mbabwire ko tugifite ibibazo n'uyu munsi nihagira abashakanye bakubwira ngo twebwe byararangiye burundu ntabwo baba bakubwira ukuri. The only difference is as you learn and as you grow, they become fewer as the years go on. Itandukaniro rihari nuko uko mugenda mukura mubana ibibazo bigenda bigabanuka ariko ntibibura. If they never told you, let me tell you now, especially the younger group, that it is not unusual for couples to, I don't want to use the word fight because you might misunderstand, but to have misunderstandings, it is normal. If you give some of the Bazaars here a cup of tea, they will tell you that it happened. But God expects us to learn how to manage those conflicts. And that is one of the great things. One of the great learning places is the home. Ariko Imana dusaba kugenda tubyigiraho tukikosora. Kimwe mu nshingano z'urugo ni ukwiga. A couple of decisions I want to talk about that we made. In the early years of our marriage, we decided for a good number of years to always commemorate the 23rd of every month. Kimwe mu bintu twiyemeje mu tugishakana nuko buri tariki ya 23 tuzajya tuyishyira. To just be a special day because we got married on the 23rd of every month. We got married on the 23rd of September. So every month would kind of have something. Ubwo rero kubera ko ubukwe bwabo bwabaye ku itariki ya 23 z'ukwa cyenda buri tariki 26 z'ukwezi uko ariko kose bakoraga ibirori. It didn't have to be anything expensive. It's just time for each other. Go out, sit somewhere and talk or something. Ntibivuze kugira ibirori binini cyane oya ariko kugira umunsi wo kwicara bakaganira yenda rimwe na rimwe bakajya ahantu. I don't remember when we backslid from that, but eventually. Sinzi niba twaraguye twarabivuyeho ariko nzi ko twajyaga tubikora. The other thing that we did and which I still try and do today, ikindi twakoraga nakora n'ubu, we found that when we left home in the morning and we would leave very early, nuko iyo twavaga mu rugo mu gitondo cya kare, by the time you come back home you're tired. Yugarutse mu rugo ku mugoroba mamunaniwe. So though you're staying in the same house, there are certain things you're not sharing with each other, and you know there's a kind of gap between you of communication because things have happened, you didn't share it. Then the 2 weeks later, you say, "I didn't tell you that. You never told me it was something important." Ugasanga kubera ko mutaha munaniwe ntimugira umwanya wo kuganira, none ukazisanga hari ibyo umwe afite umutima ndafite umutima hagati yanyu hakajyamo icyuho kubera kutaganira. Up to today. Kugeza n'uyu munsi. So it is a bit more challenging now, not every day of the week. Nubwo bitugoye, I always made it a point to try and have lunch with my wife. Nagerageje kenshi bishoboka gusangira nawe ifunguro rya saa sita. It's young. As I said today there, because things now it's probably like twice a week. Yeah. Uyu munsi biratugora tubikora nka kabiri mu cyumweru. Because of the many demands we have and so on. But in the past, for a good number of years, well, actually up to now, we're talking about 27 years later. Ariko mu myaka itambutse myinshi inshuro nyinshi cyane twasangiraga saa sita. That is us. I mean, I'm not saying that is what everyone should do. That is just us. What it did is help us bridge the communication gap because we found we still have lapses, but it reduced the amount of lapses in communication. Usanga byaradufashaga kugabanya cya cyuho cyo kutaganira nubwo nubundi bitarangira ariko byibuze gusangira saa sita byaragabanyaga. Maybe just one more thing. Ikindi kimwe nshaka kuvuga. We have never really, okay, in our early days, especially when finances were tight, we began to practice we're practicing more diligently planning and budgeting and so on. Twagerageje cyane cyane igihe amafaranga atari ameze neza twagerageje kwitoza gukora gahunda igenamigambi na budget. We did do a few small things with savings at one time. Icyo gihe twashoboye kuzigama amafaranga make. But most of the things we've done as a family in investments have been more or less, they have not been structured. I mean, there are opportunities have come and we've recognized them and taken them. And that is how we've been able to save. Let me just give an example.
akenshi usanga ibyo twagiye dushoramo amafaranga yacu mu byukuri atari ibintu twabaga twarateguriye cyane na mahirwe yazaga tukayakoresha neza ariko tutarabyiteguye cyane reka mbaye nk'ingero in 1997 muri 1997 Lorna comes back home Laura aje mu rugo kugoroba she's been talking to a friend of ours who is going to see a certain piece of land somewhere in the village yarimo yaramaze kuganira n'inshuti ye yari giye kujya gusura ikibanza ahantu mu cyaro isambu we are paying off a debt for the clinic tugiye twarimo kwishyura inguzanyo so says I'm going I say fine she go avuga ati ngiye kugura kiri kibanza so she comes back araza and tells me about this place which is outside the city it is yo sambu iri hanze y'umugi a lady is selling 5 acres of land umugore urimo kugurisha hectare it should be a good place to buy zinga he. And I'm saying what are you talking about 5 acres so it should be a good place hectare eshanu ni hectare nka zinga eshatu ni nka hectare nka eshatu And I'm just saying, forget it. We don't have the money. Nothing. But you know, she has a sixth sense. She often we have sees sense things. So we kept talking about it. So eventually, she convinced me to just go and see. Noneho anyemeza kujya kureba byibuze cyabwa yasambu. So I saw but still it is in the bush. You know there is a Maram road it's outside. It's a dangerous place. There is a thieves pass there when they are going stolen cars and so on. Ndagenda ndahareba mbona ni mwishyamba n'ahantu banibira abantu mbese ndabireba ariko wapi? But somehow it doesn't leave the dinner conversation. So we began to pray about it. Ariko tuza kwisanga tuganira kuri yasambu ninjoro dusangira utangira kubisengera. We realized that the only way we could buy that piece of land is if we could get money from elsewhere because we didn't have the money. Tuza gusanga uburyo bwonye twari gukoresha kujya ngutugura iyo sambu ariko twakura amafaranga handi hantu ntayo twari dufite ako kanya. As time went on this conviction kept growing that we should do something. Ukwigiye cyatambutse niko twakomeje kwemezwa mu mutima ko tugomba kugura iyo sambu. So we talked with three close friends. Tuvugana n'inshuti zacu eshatu. Explained to them what was happening. Tubasobanurira ibyo turimo kubona. Now those three had money sitting in the bank which they said look we can arrange that money on certain we agreed on certain terms if you want to do that go ahead we'll avail the money to you we agreed on how it will be paid abatubwira bati twebwe dufite amafaranga muri banki adafite arimo gukora mubishatse twabatiza tukumvikana uko bizatwishyura I keep kicking myself because I was moving in a place I was not too convinced about but we eventually just got 2 of the 5 acres ariko nkomeza kugigimira nabyo ariko nyuma tuza kwemeza ko tugura icyakabiri cya bwa butaka na hektari imwe n'igice why didn't I have faith at that time to do all the 5 no nkajya nibwira nyuma ariko kuki ntageze kwizera guhagije ngo mbugure bwose that was 1997 aho byari mu 1997 next year will be 2017 so that will be like 20 years ni hafi nk'imyaka 20 We didn't know, we're not very sure. We said, okay, we can keep it and resell it or something. We didn't know. Ntabwo twari tuzi icyo turi bukoresha ubwo butaka mu byukuri. Twavugaga yenda tuzabugurisha nyuma. To cut the long story short. Ariko mini ya hafi yo nkuru. Just a few weeks ago. Mu byumweru bice bishize. We began building our home on that plot of land. Nibwo twatangiye kubaka inzu yacu muri icyo kibanza. Up to now we've been renting. People ask us, but why haven't you bought a house? Kugeza n'ubu twari tugikodesha abantu bakatubaza kuki mutagura inzu. The story is every time we were getting ready to make either buy a house or build, the Lord stopped us. We had to do other things first. Icyabaga nuko igihe cyose twiteguraga kugura inzu cyangwa kubaka inzu yacu, Imana yaratubuzaga ikatubwira ibintu tugomba gukoresha ayo mafaranga. If I was to buy that plot today, it's about 20 times. Let me see. About 20 or 30 times the cost. I would not afford it. I would not buy it. Iyo nza kuba nagomba kugura icyo kibanza uyu munsi byari kudutwara hafi inshuro zirenga 20 cyangwa 30 zari twakiguze. That piece of land which was village is now part of the town. Uyu munsi aho hantu hari icyari cyo gihe ubu ni umugi. Was I a very smart investor? No. Ese naba narabaye umushoramari umunyabwenge? Oya. I was actually very dumb. Mu byukuri byari nk'ubupfapfa kubyo. But God in his help helped us make a decision which I myself had refused to make. Ariko Imana adufashije gufata icyemezo jyewe ubwanjye ntari gufata. And many of the things we've done over the years have happened in that kind of way. Byinshi mu byo twagiye dukora mu myaka itambutse byagiye biza muri ubwo buryo.
I think I'll propose we have some time for responses. So we can take some questions and comment, and then we shall move on to the next phase. I will hand over to you to handle that. To just get the questions down, and then we can discuss. The Kamsai Pastor Robert Aze at Yore Muchiganiro, Chokwa, Mwanyo Kwachiri Bibazo, Abashak, Tang Bibazo, Tang Bitechiris. Nagira ngo tubakomere mu mashyi tubashimire. Can we clap our hands for them and appreciate them? We'll have our break at 12:45. So that's almost like in an hour from now. And so it's time for questions or comments. You realize they were not preaching, but sharing their experiences. So let's have questions. Praise the Lord. My name is Richard. I represent a group of people who have a problem like I do. By the grace of God, I have had a child when I was still young myself. But I struggle on how to parent, to raise up this child. The mother brought the baby to me when the baby was 1 year and a half. And then she abandoned and left. So I kept raising the child. We have lost contact with the mother. We don't know where she is. And the child is at school now. The child is 12 years. My question for you, as a mother, I struggle with this child when we are home. He asks me questions that I have no answers for. One of the questions he asks me is this. He asks, why are you not with my mother? So I kind of represent a different category here, single parents for whatever reasons. What can I do to be able to raise my child properly in such a setup where the mother has abandoned and never came back? Is it more prayer? What is it that we should be doing more? Thank you. Nitwa Mukwiza Lora.
My name is Bishop Mukwiza Lora Laurent. Harikibazo shaka kubaza. I have a question. Kare numvise ari très sensitive cyane, which is very sensitive. Ntimuvuka mu muryango umwe, ntimwabyawe n'umugabo n'umugore umwe mu muryango ibiri. You come from two different families, two different tribes. Numvise muvuga umwe afite ahavuka undi afite ahavuka. Each one of you comes from a different tribe. Kare numvise munyigisha muvuga kumenya ku equilibra abo bantu b'imiryango yombi bahariya n'abahari. And I heard you talking about trying to balance both families from both sides. Ndashaka kumenya neza ubuhanga mwakoresheje kuko kenshi muri mu miryango usanga harimo desequilibre iyo atarabi wabo umugore baremereye cyangwa abi wabo umugabo baremereye. Numvise nubuhe buhanga cyane technique mwakoresheje kugira ngo mushobore kumanaginga izo mpande zombi cyane mukazihuriza mu rugo rwanyu. What technique did you use to balance the equilibrium between the two sides of the families to make sure that the in-laws of either side are not like more dominant in your family than the other side? What technique did you use? Aho niho hari ikibazo cyanjye. That is my question. Kuko umugabo yumva ariwe mutwe. Because the man feels they are the head. Akumva yuko abi wabo bagomba wenda bagomba kuba aribo benshi sinzi. And maybe the family members of the husband have to kind of have a bigger say in the family than the wife's side. Ikindi, another question. Kumenya kujera umutungo. Financial management. Kumenya guhuriza hamwe gufiziona amakonte cyangwa se byo musangiye. How do you manage your funds, your money together? Do you share accounts? What do you do? Niyo transparency kugira ngo. And if you could share more about the transparency about money. Kuko naona nasanze habamo virus isenye imiryango cyane. Because it's one of the sources of family conflicts. Nubuhe buhanga cyane mwakoresha kugira ngo byose mubihuriza hamwe mwumve ko ari umutungo wanyu muhuriyeho mwese. What technique did you use to make sure that there is harmony in the way you handle your finances? Hari Murakoze. Thank you. Nitwa Ibambe Jean. Inde? Ibambe Jean. My name is Jean. Like John. Yes. Nishimiye experience ni nziza cyane. I appreciate your sharing. This was a good experience. Ariko ndabona nkaho ari experience yanyu bwite. But it seems to be more of a personal story, a personal experience. Ariko mwareze n'abandi muranabigisha. But you said you've mentored some people and you have trained them. Nukuvuga ngo murabo habaye izindi experience. Which means that out of the people that you mentored, there are other experiences that have come out. Ikibazo nashaka kubaza kandi ibibazo abanyafrika benshi bahuriraho. And so my question is this, which is common to many Africans. Iyo muza kugira ababyeyi, this scenario only. Iyo muza kugira umubyeyi w'umugore nyoko bukwe nkawe pastor ari mu rugo. If you pastor, for example, your mother-in-law had to come and stay with you in your family, akaza muri iyo myaka ya mbere, in those first 5 years, niyo famille etandu iriya nini iri nyuma, and that extended family. Nashaka utubwire yo scenario ukuntu wayijera gusa nangwa ibyo wabonye mu bandi. Urakoze. How would you handle such a scenario if your mother-in-law as a husband has to come and live with you? How would you handle such a scenario if it has to be? Turabanza basubize bitatu kugira ngo tuze kugira. Let me see what's the best way to begin. Let me start with the last question. We have had to, and by the way, what we are doing, we are sharing experience, but showing you how we've lived out our faith from what we know the Word of God says, how we have lived it out in real experience. Handling in-laws. Kumenya kujera abo mu miryango washatsemo. Now,
It's important, and we've been sensitive to cultural expectations. Imitro igira ibintu iha agaciro cyangwa se ibitegereje ku muntu. So long as those cultural expectations do not contravene anything God's word tells us. Igihe cyose rero ibyo umuco ugusaba bitanyuranye n'ijambo ry'Imana. For example, reka mbaho urugero. From my tribe, mu bwoko bwanjye, my wife is expected to kneel when greeting. Umugore wanjye agomba gupfukama asuhuza. Where she comes from, they don't kneel. Ariko we mu bwoko bw'iwabo ntimapfukama. Now, when she greets my uncles, my aunties, she kneels. Iya suhuza bamasenge, bamarume cyangwa badata wacu arapfukama. So we've been sensitive to honor the things that need to be honored. Twagerageje rero kubaha ibigomba kubahwa bitanyuranye n'ijambo ry'Imana. In our own situation, as I mentioned, my mother-in-law died a few years before we got married. So I didn't exactly experience that situation, but we experienced something a bit different. Nkuko nababwiye tugitangira mabukwe yitabye Imana mbere yuko something she died before we got married. Her mother. Yeah, mama we yapfuye yitabye Imana mbere yuko dukora ubukwe twebwe. Ubwo rero ntabwo twagize amahirwe yo kubana na mabukwe n'urugero nshaka. There was a period of about, was it 1 month, 2 months, when we hosted one of her aunties came because she needed hospital treatment, a big operation. She was staying in our house. Ariko nyuma y'amezi make tugikora ubukwe, umwe muri ba nyira patano auntie wa matano. Patano auntie. Nyirasenge yaje kubi wacu eh nyina wabo patano ante okay ya, okay the, mwabyumvise yaje kubi wacu ko yagomba kwivuza yagomba kubagwa abi wacu rero. Now the main goal we've had is to ensure that they're as comfortable as possible, so where she needs to do things she'll do things. When it is, as I mentioned before, anything to do with relatives from her side, she took the front position. And the relatives on my side, I took the front position. But we always try to make sure. My mother's lived with us, come to visit us, and stayed in our house as well. Mm-hmm. We always make sure that we try and honor them and, you know, give them all the honor and due respect. It has really not been a problem in that regard. Icyo twagerageje gukora nkuko nababwiye dutangira nuko twiyemeje ko igihe hari ibibazo by'abavandimwe bo mu muryango we bafite ibibazo, niwe wa mbere uvugana nabo igihe hari ibibazo birimo guteza. Nanjye niko bigenda mu muryango wanjye. Hari igihe mama wanjye yaje kubi wacu ntabwo tugize sugira ikibazo, ni ukuvuga ngo icyo dukora tugerageza kububaha, kubaha icyubahiro kibakwiriye uko bishoboka kose. The main point has been to honor them. Unless there is something contentious that is against our faith, then we still handle that. So I'm not very sure I'm answering your question. I wonder if there was anything else behind the question. Sinzi niba nsubije ikibazo cyawe neza. Twebwe intego yacu nuko tukubaha abantu ko tugomba kububaha, keretse iyo hagize ikintu bashaka gukora kinyuranye n'imyizerere yacu. Have I answered your question? Urumva hari igisubizo nguhaye? If there's something else, you can bring it up. But because the main point of has been honor, we've really, even those who were hostile to us, we honored them. We did not get into any kind of conflict with them. Twebwe intego yacu cyane mu kubana nabo miryango yacu ni ukububaha, kandi kubera ibyo byatumye nta bibazo byinshi biba hagati yacu nabo. And interestingly, God has turned that situation around to the, many of the people who resisted us at the beginning, God has lifted us to a position where they often come to ask us to get counsel to help certain things in the family. And that can only be the doing of God. Abenshi mu baturwanyije tugitangira batashaka ko tubana dushakana, Imana duhaye umugisha yatuzamura ku buryo uyu munsi benshi muri bo baratugana batugisha inama. Okay, do you want to comment? Just to comment on that, the heart posture has been to learn from each other. Ikindi navugaho nuko twiyemeje kwigira kuri burumwe kwigishanya. For example, when my auntie came to live with us during that period. Urugero icyo gihe masenge aje kubana natwe muri icyo gihe. If there were any cultural expectations on his part, for example, how does he behave with my auntie, I would explain to him that you're expected to do this, so when you come home in the evening, this is what you do. Igihe rero hari ibyo umuco umusaba mu bijyanye no kwitwa, nuko agomba kwitwara imbere
bakuru bo mu muryango wanje narabimwigisha nkabimutoza nkamubwira nti rero iyo yaje nutaha urabigenza gutya kuvugana nawe bigenda gutya. Similarly, when his mother would come to live with us, ninako byagenze mama we aje kubana natwe nawe yaranyigisha uko ngomba kwitwara imbere ya mama. He would advise me that when you're greeting mom or when you're serving her, this is how you do it. Yangiraga inama akambwira ati nujya kumugaburira cyangwa kumusuhuza dore uko ubigenza. Because we want to honor them, we don't want to offend them. Kuko turifuza kububaha ntidushaka kubakomeretsa. There are some interesting scenarios. For example, from where he comes from, I'm not allowed to shake hands with his father or his uncles. Bimwe mu bintu bitangaje tuvugenda mu muco w'iwaba hakomoka ntabwo ngomba gusuhuzanya na data bukwe ngo mukore mu kiganza. And like he mentioned, you greet by kneeling. Iwabo bara umugore ni upfukamira abakuru abagabo. Now from where I come from, you stand up and hug. Twebwe iwacu nkomoka urahaguruka ugahobera. So there was that initial period of adjustment. When I would meet a relative, I would stand up to hug and he's pulling my dress down like. Ati twanyuze mu gihe rero nagomba kwiga wa muco rimwe na rimwe umuntu mukuri wabo yaza nkisanga nahagurutse nkajya kumuhobera umugabo wanjye akankurura amajipo amanura hasi ngo nimfukame. Then I would get the cue and kneel but stretch my hand. Then the uncle would look at me not knowing what to do. Ariko nkapfuka mu kuboko nakurambuye ndimo mbasuhuza. And they would just keep looking at me and I would get the cue that okay, put your hand down. Bagakomeza bankanuriye bandeba nkamenya ko barimo kumbwira ngo manura kuboko. So it was a learning time. You learn from each other. You talk about it when the situation hasn't come in. You say, okay, we are going to visit uncle or auntie, but this is what is expected. Or auntie is coming to live with us. This is what is expected. Cyari gihe cyo kwigishanya rero no kwiga akambwira ati mu muco wacu no kubigenda iyo tugiye gusura kanaka ibyo usabwa nibi. Okay, Richard, about your situation. Kuri Richard rishari ikibazo wavuze. Where you had a child before marriage, you become a believer now, and you know that certain things. Where is Richard, by the way? Richard, Zamrichiganda. Has it gone now? Oh, yes. Yeah. You recognize certain things went wrong. Yatanze urugero rw'abantu niba tutibeshye ndetse tutabyumvise nabi abantu babyara abana yenda mbere y'uko bakizwa ugasanga yenda warakubaganya ukiri muto ukabyara hanyuma ukisanga uri umubyeyi urera wa mwana wenyine. Your daughter is coming to teenage. She's beginning to ask a lot of questions and she's probably staying with people. Son. It's a son? Yeah. Akaba atangiye kukubaza ibibazo kubyerekeye mama we. Number one. Icyambere. I'd encourage you to be very honest with your son. Ndagira ngo ubwize ukuri umwana wawe. He's now coming to that age. Take him out and say, you know what? Something we got you before we got married. I made mistakes. Ukeneye kuzafata igihe ukamuganiriza wamusohokanye ukamubwira uti narakubaganye cyangwa twarakubaganye turakubyara. And be very honest about the mistake. Umubwize ukuri ikosa wakoze. And tell him that this is not what should have happened. Umubwire uti uku siko nagomba kuba narabigenje. Be very careful that you don't turn your son against the mother. Whatever the mother has done. Wirinde kuba watuma umwana wawe yanga nyina amakosa yaba yarakoze yose. Because often what happens, one parent with a child begins to paint the other parent as the devil. Kuko akenshi bikunze kubaho nuko iyo umubyeyi umwe yataye umwana akamusigira undi uyu musigaranye usanga avuga nabi wa mubyeyi akamugira nk'ishitani mu mutwe w'umwana. Just remember that child has to come to a point where they can forgive their mother or their father, whatever they may be. And if you can make it more difficult by creating that person, whatever they have done, you can make it very, very difficult for them. Wibuke ko hari igihe kizagera uriya mwana akagomba kubabarira nyina kubera ikosa nyina yakoze ryo kumugutera. Ariko iyo ugaragariza umwana ko uriya mubyeyi ari mubi ari shitani bigora wa mwana kuzamubabarira. That's important for their own development and health as they grow up. Ibyo ni ngombwa mu mikurire y'uwo mwana uko agenda kura. But having done say that, you also need to let them know. Let's share with them honestly that, you know, I came to meet Christ, I realized I made mistakes,
And make sure, try as much as you can. You may not be married now, you don't have, but you don't have, you don't feel like you have what it takes to be a father. Ask God to help you to do the best you can so that on your part, you can help that child find the right way and not rebel and repeat what you did when they themselves reach a certain age in the future. Ikintu ugomba kubwiza umwana ukuri nuko wakijijwe wahindutse wakoze amakosa ariko wakijijwe wahindutse kugira ngo uri ya mwana bimurinde kuzaba ikigomeke nawe akaba yakora nk'ibyo wakoze cyangwa umubyeyi nk'uwo ibyo yaba yarakoze. If it is possible and you have close relatives who you trust, bring them into a place where they can be received and have a sense of family. I mean, it may be very difficult to do that, but try and get them as much as possible. Don't shun your responsibilities. Part of repentance is showing that you learned, you made a mistake, but now you want to make up as much as you can. Niba bishoboka ufite abavandimwe bafite umuryango bafite abana, uwo mwana bagomba kujya nko muri abo bana akumva yakiriwe yemewe akunzwe kuko kwihana nyakuri no kugaragaza kwemeye ikosa wakoze ariko nanone ugakora inshingano zawe nk'umubyeyi uwo mwana akajya mu muryango wizeye suko umujyana ngo umusigayo ariko akajya abana nabo akabona nabo kugira ngo nabo yumve ko bamukunze. Maybe in the next session we'll talk a bit about our own family altars. We need to tell our children, no, our children grow up thinking we are perfect. They need to know some of the struggles as they get older now. We are sharing with them a lot more of the things that we went through ourselves. So that they, when they begin to have their own struggles, they don't think, hey, daddy and mommy are perfect. I'm just, they need to know you went through certain things. How did you overcome them? So that you're real with them. Otherwise, they see you as this impossible figure to follow. And when they are struggling, they don't just feel they don't measure up. And that can really be discouraging for them. Turibuze kuganira ku byerekeye kugira igicaniro cy'umuryango mu rugo ariko tunabaganiriza ko uko abana bagenda bakura ari byiza kubaganiriza mukaberekana amakosa mwaba mwarakoze kugira ngo be kujya bibwira ko se na nyina ari abamarayika ari nta makemwa bamenye ko namwe hari amakosa mukora nabo uko bagenda bakura bagende bamenya ko Imana ishobora kubafasha ariko batumva ko mwebwe babyeyi babo muri abamarayika nta bibimwigize mukora ariko ibyo ubabwira uko abana bagenda bakura. I believe this is going to be a journey of unfolding revelation or explanation to the child. Ndibwira ko bizasaba urugendo rwo kugenda usobanurira umwana uko agenda akura n'abagenda asobanukirwa. You may not be able to sit and explain everything to this 12-year-old at this point. Ubu ku myaka ariho 12 ushobora gutamusobanurira byose ngo abyumve. You need God's wisdom to be able to know how much can I give this child at this point. Ukeneye kw'Imana iguha ubwenge bwayo kugira ngo umenye ibyo ugomba kubwira umwana bitewe n'ikigero cy'imyaka agezeho. Because he'll have many questions. Kuko azakomeza kugira ibibazo byinshi abaza. What happened? Why did it happen? Habaye iki? Kuki byabaye? So you need a lot of wisdom to know, can they take this information now so that as they grow older, then maybe, and the questions come, then you keep giving more and more answers at that time. Ukeneye gusaba Imana ikaguha ubwenge bwo kumenya ibyo ugomba kwerurira umwana bitewe n'imyaka agezeho uko bagenda bakura. Important to note is that the child should never feel that they are a mistake themselves. Ikintu cy'ingenzi ugomba kubwira umwana, umwana ntagomba kumva ko yaje nk'impanuka cyangwa ari ikosa kumugira kuba yaravuze ari ikosa. So that he carries through life feeling like I am unwanted, I am a mistake. Kugira ngo bidatuma akura yumva yaranzwe adakenewe atari umwana ukenewe akumva ko ari ikosa kuba yaravutse. As adults we do make mistakes. Abakuru dukora amakosa menshi. But children are never a mistake. Ariko abana ntabwo ari ikosa kuvuka kwabo. God breathes life into this child. Imana niyo ishyira ubugingo muri uwo mwana. God's breath of life is never a mistake. Impumeko y'ubugingo bw'Imana kuza mu mwana ntabwo ari ikosa. So you need wisdom to know how to navigate that. Ukeneye ubwenge bwo kumenya uko ubyitwaramo. To be able to acknowledge to the child that yes, I was in error, I was not walking with God. And this is what happened. But you are my son. I love you, and I thank God for you. Kumenya ni ryari mbwira umwana ngo nakoze ikosa nkore ikintu ntagomba gukora
uravuka ariko ndashima Imana ku Imana yakumpaye uri umwana wanjye. And the second to note is that you should not paint, you may never fully understand why the mother left, or he may never fully understand, but he should never carry in his heart a resentment to his mother. That's a very difficult thing, but you can pray that God helps him. Ikindi nanone cy'ingenzi ugomba kumenya ni uko utagomba guha ishusho mbi ya wa mubyeyi wataye umwana ngo umwana akure yumva ko nyina ari shitani ari umuntu mubi. Uko byaba byaragenze kose nta wuzi impamvu ya mubyeyi yagiye nta ntibyoroshye kumenya, ariko si byiza ku mwana akura afite ubusharire afitiye nyina cyangwa se wamubyaye wamutaye. Because resentment will be a blockage for him to enter what God has for him. Kuko kurakarira cyangwa kugira umujinya nyina cyangwa se wamutaye bizahagarika imigisha y'Imana ku buzima bw'uwo mwana. So maybe you should not try and explain what the mother did. Yenda ushobora kugerageza ukamusobanura bitewe n'imyaka agezeho ibyo nyina yakoze. And so it will be easier for him to forgive her and release her. Kugira ngo bizamworohereze kuba yambabarira akamwakira. Basically we are saying you need wisdom to know how to communicate that. Muri make turavuga ngo Imana iguha ubwenge bwo kumenya uko waganiriza umwana mu gihe runaka agezemo. Amen. Bishop Laurent. Laurent. Bishop Mukwenza? Yeah. Now domination of relatives. Yabaje ku Bishop Mukwizabaje ku kibazo cyaho usanga rimwe na rimwe uruhande rumwe ende rw'umugabo ari rwo wiganza mu muryango w'umugabo. I think that should not happen because this is a new home. The husband and the wife have both left and created a new unit. Mu byukuri ntagombye kubaho uruhande ruganza mu rugo rwanyu rwa uruhande rw'umugabo cyangwa rw'umugore kuko mwamushinze urugo rushya. Much what I understand by dominance, I think it's for, well, what we try to do is to let the family know and that this is a new unit. It's always a bit of a struggle because now we're at a phase where we realize we've got to let our children go, because now in a few years our sons will be getting married, our daughter will get married sometime. Now that relationship changes. I cannot go now and make demands on them. If I'm on the other side, I should not allow it to happen. Ati nibyoroshye nurugamba cyane nkubu natwe tutangiye kwitegura abana bacu bari hafi gutangira gushyingirwa. Nibyoroshye kumva ko ntari bujye mu rugo rw'umwana wanjye ngo mubwire ngo bigenze gutya gira gutya, ariko ntabwo bikwiriye kuko abantu babashinze urugo rushya. I think it's important for in-laws to understand that there's a new home that has formed. And now that home is a unit on its own, and they'll make demands, but it's the two people who need to decide, the two husband and wife, they need to decide that, you know, we'll not allow this to happen. I'll give an example maybe. Ati ndakeka ari ingenzi ko abantu imiryango abashakanye bakomokamo isobanukirwa ko uru ari urugo rushya rushinzwe bakabimenya neza bigitangira. What usually happens, and again, especially for those who have just got married, you'll find these tags happening. You are living happily with your brothers and sisters, and now a marriage takes place. Akenshi cyane cyane kubagishinga ingo ubu ngubu usanga mbere y'uko umuntu ashinga urugo yabanaga neza n'abavandimwe be bari umunabe bakuru be babana neza mu rugo bishimye. Sometimes it's difficult for the siblings to appreciate that certain things have changed. None ugasanga bigoye babavandimwe babanaga nawe kwemera impinduka zigiye kuba kubera gushinga urugo. They continue expecting you to have your priorities the way they were before. Bagakomeza bibwira ko ugomba kubagira nimero ya mbere nk'uko bari bameze mbere utarashinga urugo. And opportunities will present themselves. Ibyo bintu usanga kenshi byizana. Where you may have to show them that you're making a decision because of your new relationship. This is a precedent. There will be plenty of opportunities. None ugasanga rimwe wisanze aho ugomba kubereka ko ugomba guhindura uko wabanaga nabo. If you don't manage that process well, you're going to have a lot of problems. Iyo nzira icyo kibazo cyo gikemuye neza uzisanga ufite ibibazo byinshi. And I don't need to be a prophet to tell you that. Sinshaka kukubwira ngo ndi umuhanuzi kubikubwira ibyo urabyibonera. On both sides, by the way. Ku mpande zombi kandi. You know, we do marriage counseling, and you know, we are handling cases where that was never clearly defined.
And now it's a big problem between the couple because one couple feels the other family has dominance, the other one feels the other one. So how you make decisions now, it's because it is a family on the other side. So it becomes a very big problem. Ati kubera ko tugira inama bashakanye kenshi usanga duhura n'ibibazo nk'ibyo aho usanga abantu mbere yo gushakana batemeranya ko bagiye gushinga urugo ugasanga uruhande rumwe rw'uwo mwashakanye rurashaka kwisanga cyane mu rugo rwanyu kurusha urundi ugasanga birateza ibibazo muri rwa rugo. Now I'm not familiar with your culture, but let me tell you an experience we have with some people we know in our setting. Umuco wanyu sinkuzi ariko reka mbaho urugero rw'abo tuzi wacu. One of the privileges you have, if I may call it that, is that you don't, if you marry within the country, the differences are not that big. You have your differences, but you speak the same language, and the culture is probably generally similar. That's my understanding. I may be wrong, but that's what I kimwe nshobora kuba nibeshye ariko kimwe mufite amahirwe hano mu Rwanda nuko mushobora kuba mfite umutandukaniyeho yego ariko byivuze muhuriye ku rurimi n'umuco akenshi usanga udatandukanye cyane ukurikije mu bindi bihugu. In Uganda, we have about 56 tribes. You know, we have many tribes. Muri Uganda dufite amoko arenga 56. But all of them have cultures and expectations of what it means to get married. Kandi amoko yose agira imico ndi nibyo imico isaba abantu bakomokamo. These people we know get married. Aba bantu ngiye kubabwira barashakanye. And because that area has not been discussed properly. Kubera ko batari baregeze baganira ku kibazo cyo kumenya uko bajera imiryango bakomokamo. One day the brothers of the man come into the house. Rimwe abavandimwe bakuru cyangwa barumuna ba wa mugabo baza kuza mu rugo. The husband is away. Umugabo ntiyarahari. And they are telling the wife, you know, where is my water for bathing? You haven't boiled my water for bathing. Water for bathing. I want to bathe. Boil water for me to bathe. No, abaramu b'umugore bari mu rugo batangira kubwira umugore kutadushyurira amazi yo gukaraba. The sisters of the man walk into their bedroom and pick the wife's dresses and shoes to put on. Bashiki b'umuhungu b'umugabo binjira mu cyumba cy'umugabo n'umugore bakuramo amakanzu y'umugore n'inkweto barabyambara. Now, from your reaction, some of you, I think it doesn't happen here. Nkurikije uko mbona mugaragaje amasura yanyu ni nkaho hano ibyo bitahaba. Now, that marriage, needless to say, because they didn't sort out those things, it's a church, they are believers, that marriage has collapsed. They are not together now. There may have been other problems, because that happened many years ago. There may have been other problems. But I could see that they had not clearly defined the issue of in-laws. That has to be clearly defined. And from the Bible, a new home has formed. You need to conduct your affairs like a new home has formed, and all your relatives need to understand that very gently but very firmly. Ati nubwo bana abakristo birababaje ku rugo rwabo rwasenyutse bishobake ko barafite n'ibindi bibazo wenda mbere ariko kimwe mu bigaragara nuko batari barigeze bafite umwanya wo kuganira kuko bagomba gufata abo miryango bakomokamo. Icyo mugomba kumenya nuko bibiri ivuga ko urugo rushingwa n'ababiri bagashinga urugo rushya. And that plays in many decisions you make, where you place priority on finances, all that plays into that. You know, it's not that, I mean, she talked a bit about relatives staying with us. We had to make certain things clear. Ibyo byose binajyana n'uburyo mufate ibyemezo ku nshingano zimwe na zimwe nko kujyana no gucunga amafaranga. Twabwiye ko hari abavandimwe bacu baje kubana natwe, ariko hari ibyo twiyemeje mu micungire y'ayo mafaranga. My father had just died. Papa yarakimara gupfa. I had to tell my brothers at one point. Byansabye ko mbwira abavandimwe banjye barumuna banjye. Based on where we are now. Yuko nkurikije aho turi uyu munsi. When holidays come. Ibiruhuko nibiza. We can only take care of two people. That's it. Nshobora kwakira abantu babiri gusa mu rugo iwanjye. I am not my father. Ntabwo ndi papa wanyu. And I have a limited set of resources. You see, those sort of things need to be made clear. They are not easy, but if you don't define them early enough, you will have a lot of issues you're dealing with in the years that follow. Ntabwo byoroshye kubibaganiriza ariko ni ngombwa kuko itabikoze hakiri kare usanga mwisanze mu bibazo nyuma. I hope that helps. That is us. So that is our experience. Abo ni twebwe uko niko byatugenekeye sinzi mwebwe. Now, this issue of finances. Ku kibazo cy'amafaranga rero. We shared our, now let me give you a bit of background. When we got married,
Reka mbibutse ko tugishakana. I did not even have a bank account. Nta konti nari mfite muri bank. She had a bank account. We yari afite konti. Because in those days, post-war, you know, situation, we used to line up to be paid cash. That's what used to happen in Makerere. You just line up and get your cash, and I didn't Icyo need a bank account. Icyo gihe mwibutse ko Uganda intambara yari ikirangira kugira ngo duhembwe twateraga umurongo kuri kaminuza bakaduhemba cash. In the years we had courtship, we agreed that, you know, it says the two were naked and not ashamed. That's what it says in Genesis. There is transparency. Muri Bibiliya muri bikako biri vuga ngo Adam na Eva bari bambaye ubusa ariko nta soni bafite. I mean, that's not just talking about, you know, sex. Ibyo ntibivuze gusa kugerekanye n'imibonano mpuzabitsina. It's talking about transparency. Just there's you're working towards having nothing to hide. Ahubwo icyo bivuze ni ukugira gukorera mu mucyo ibintu byose mukabikora mu mucyo. Practically for us, what it has meant financially, mu buryo bw'amafaranga rero kuri twebwe dore icyo bivuze, we have joint accounts. Konte zacu turazisangiye. When we got married, in fact, even before we got married, she made me a signatory into our account. Mbere y'uko tunakora ubukwe, yangize umusinyatere kuri konte ye. Obviously, that will not work unless you have trust. Because I know people who have fought. One person goes and signs out things, no accountability, and the other one is wondering, where has the money gone, you know? Birumvikana ko mutasangira konte hatari ukwizerana. Hari abonzi babikoraga, ugasanga umwe yagiye acinyuma amafaranga ya video yose yamaze kuri konte. We now run two businesses, maybe three businesses, that have grown pretty big. Dufite business eshatu kandi zose zarakuze cyane. We are the signatories. If I'm not around, she can run the business. I can run this around. We have some land titles. Both our names are on the land titles. Amazina yacu twembi ari kuri ku byangombwa by'ubutaka bwacu. Now, I've shared these things with the newlyweds, and I always get shocked. 2-3 years down the road, it's like their ears were blocked when you're talking. Birantangaza kuko ibintu ubuhamya mbubwira abagiye gushinga urugo n'abakirushinga, ariko ikintangaza ni uko mu myaka itatu nyuma bagishinga urugo basa naho ibyo twabwiye batabyumvise. This is us. Ariko we told you we'll share our experience, so we are sharing our experience. Twababwiye ko turi babwira ubuzima bwacu n'ibyo turimo kubabwira uyu munsi. We rejected the arrangement where you say, okay, your salary will take care of the food, the other one take care of the school fees. Twanze kwemeranya n'abantu bagira gahunda bavuga ngo wowe umushahara wawe uzakemura minerivari z'abana, wowe umushahara uzakora ibingibi. We rejected that. Twebwe twarabyanze. We sit down and talk. Turicara tukaganira. Now, you know, our finances have grown. I don't know very much about what happens about the school. I mean, they often consult me. I do. I can ask questions. I can go into the bank and do whatever. But I trust her. You know, she'll always bring up the important things to me. I don't go checking what is happening in that account. But if I want to, I can. Zimwe muri business zacu tuvuge nk'ishuri niwe urishinzwe ni uri kurikirana, ntabwo njya gukurikirana utuntu twose amafaranga yose, ariko iyo hari ibibazo bikeneye amafaranga turabiganira tukabona raporo. Similarly, she's not looking over my shoulder to see what I'm doing with the clinics and what. No, she's not. But anytime if there are important decisions like we have now, we have joint meetings, we have directors meetings, we discuss these things. Ariko ni nako bimeze muri clinic yacu y'amenyo mfite, ntabwo nkurikirana buri munsi ngo abaze ngo ibi nibi nibi, ariko iyo hari ibibazo tugomba kuganira turabiganira. But you see, that has come because from the very beginning we've built on principle, and we've had temptations to do things differently. We've worked on ensuring that that is the kind of culture, that principle that operates in our home. Ariko ibyo byashobose kubera ko guhera mu itangira ryacu twiyemeje gukorera mu mucyo no guhuza ibintu. Naked and not ashamed. Twambaye ubusa ariko nta soni dufite. Now, I believe that is one of the reasons why God has lifted us in certain areas, because he can trust us with certain things now. Ndibwira ko ari imwe mu mpamvu zatumye Imana itwizerera kuduha ibintu bimwe na bimwe kubera ko ishobora kuyitwizerera. Because if you can't, of course, as you mentioned, one of the big areas of finances, if you don't manage finances well, that becomes a piece, a very big place of conflict. It doesn't mean we don't disagree. We disagree often on certain things. Kuko nkuko wabivuze, amafaranga ni kimwe mu biteza amakimbirane mu muryango. Niko ko mutabikoze neza bishobora guteza ibibazo. Ntibivuze ko tutagira rimwe na rimwe byo tutumvikanaho. Hari gihe biba ko tutemeranya ku bintu bimwe na bimwe. If the disagreement is big and can wait, we wait to make the decision. Iyo kutemeranya bibaye binini cyane bigasaba ko dutegereza, turategereza mbere ko dufata umwanzuro. If a decision must be made, I make the decision, but we have that understanding. Sometimes I'm right, sometimes I'm wrong.
Iyo bibaye ngombwa ko tugomba gufata icyemezo hari giye nagifata ariko tukaba tubyemeranyijeho hari giye mba ndi mukuri hari giye mba nibeshye. That is how I understand that. Uko niko twebwe tubigenza. A bit of detail there. We give each other leverage, some money to use that I don't have to spell out. I used 500 to buy a shoe, or I used. We give each other leverage of some amount of money that you can spend on yourself comfortably without feeling like I need to account for every shilling I've used. Mm-hmm. Does that? Yes, the ladies will need money to go to the salon. You want to do your hair. You want to buy a gift for a friend or a birthday something. He will walk into a store and head for the gadgets section and buy books. And that's okay. You give each other that kind of leverage without feeling like I should be asking for money to go to the salon every week or every 2 weeks. So atikindi nababwira yenda kubyanya n'amafaranga dufite umudendezo hagati yacu twembi harumbare w'amafaranga twemeranyaho yuko umwe ashobora gukoresha ntatangire raporo tuvugende amafaranga yo kwikenura umwenda se cyangwa kujya muri saro ku mudamu cyangwa niba akeneye kugurira kadu umuntu runaka ubuye twinjiye mu iduka ajya hari electronics yewe nkajya mu bindi ibyo hari umudendezo dufitanye twemeranyijwe yuko umubare w'amafaranga runaka umwe ashobora kuyakoresha ntayabazwe. But for decisions that require, for example, we are taking on a relative's child to raise, to pay fees, decisions like what do we invest in, what don't we invest in, all those we need to sit and agree. Ariko ku byemezo bijyanye tuvuge urugero no kwishyurira amafaranga y'ishuri umwana w'umuvandimwe cyangwa se ishoramari tugomba gukora ahantu runaka mu bintu runaka ibyo tugomba kwicara tukabiganiraho. Otherwise it's an open relationship even financially. Naho ubundi ubutunzi bwacu tubukoresha mu mucyo no mu bwisanzure twembi. Barakoze cyane. Thank you so much. Turabona amasaha yihuta. Time is quite rushing. Ariko nagiye ngo mwihangane dufate round imwe gusa y'ibibazo. Let's take another round of questions. Hanyuma za stage za fazi zari zisigaye ngira ngo barazikomeza mu gice cya mbere. And then you finish then they will finish the stages that remained about the experiences in the second session. Nyuma ya pause ya saa sita. After the break. Dufate rero ibyo bibazo bitatu. So let's take three more questions. Abantu hariya. Rakoze ikindi ndakibaza Lorna kandi nabanje gutanga background. My question is for Lorna. Iyo urebye amazina nitwa Alexander Semarinyota. Alexander, my name is Alexander. Iyo urebye ibihe turimo ntabwo aribyo bihe yararimo igihe yashakaga. If you look at the times we are in now, they are different from those times when you got married. Yurebye abana bariho ubu ngubu n'inguko zisenyuka zabizabakijijwe cyangwa badakijijwe bakimara kurongorana cyane cyane bishingira kuba yaribeshye kuri afite umutungo cyangwa atawufite. When you look at the divorce cases we have today, both for the believers and non-believers, some of them are based on the lies, misconceptions people had that this person is worthy before they got married. So there's that kind of thinking. Kugira ngo abana bari hano abantu bari hano ababyeyi bari hano barushaho gufasha n'abana babo wadufasha kugira ngo twumve decision making process yawe cyangwa se kubafasha icyo cyemezo kandi wari ufite ubushobozi bwo guhitamo atari clipboard brother ariko undi wari ukize. How can you advise the parents who are here who have their young ones getting married or who want to advise other young couples on the decision process you went through to decide getting married to a relatively poor person, so to speak, comparatively speaking to those other options you had before you? Chane struggles waciyemo. Especially struggles that you had to go through.
ikindi cyakabiri. My second question. Nikijyanye noneho n'inshingano mu rugo mu bihe bya mbere. It's about the responsibilities in the family in the first years. Mu gihe hari hari theories za gender ari kandi hariho cross cultural issues. When there were these theories about gender equality and cross-cultural, what kind of challenges did you go through in the first 5 years? Noneho munahuje nuko mwana giye ni burayi mugahura n'izindi culture yo gufatanya mu rugo. Bearing in mind that you lived in Europe for some years and you had another culture experience there in terms of family responsibilities. Icyagatatu no gushimira. Third, I want to appreciate kuko ibyo mudufashije kugira ngo mutuganirize biradufasha kugira ngo turebe natwe ibyo twaciyemo bimwe bisa n'ibyanyu. Because your experience helps us to see some of the things we've gone through that are common to yours. Cyangwa ubu ngubu abagishaka bumve ko batari bonyine. Or also to help those who are newly married to know that they are not alone in their struggles. Ko bitari bishyashya kandi nabo bashobora kubicamo. That there is nothing new that they may go through the same things as well. No gufasha kugira ngo koko abantu bumve ko kwizera Imana. And to help people to understand that trusting God no kugendera ku principles z'ubumana and walking by God's principles ibitangaza bikorwa mu mago no mu rushako helps to bring miracles in homes. Miracles. Thank you. Murakoze. Thank you. Nitwa Rosette Ngundimfura. My name is Rosette. Ikibazo nashaka kubaza ni gito cyane. I have a very small question. Batubwiye ko bafite abana bane. You said you have four children. Nubushake bwabo kugira abana bane gusa cyangwa hari izindi family planning methods bakoresheje. Thank you. Shobora kuba wakererewe ngira ngo niyo mpamvu. Was it out of your will to have only four children or was it because of family planning methods? Awundi wa gatatu. Microphone iri. Murakoze. Thank you. Nitwa Rutagumirwa Jackson. My name is Jackson. Turashimiye cyane ngira ngo niba mutubona twese twanejejwe n'uko urugo rwanyu mujya kurushinga mwari mugambiriye kugira ngo rushingire ku mahame y'Imana. We appreciate the fact that you made it a purpose to base your marriage on the biblical principles, godly values. Ariko bijyanye n'umuco wacu hari ikibazo mfite. But I have a question related to our culture. Ndagira ngo mbabaze hari ukuntu byenda nka yenda mabukwe cyangwa data buko ashobora kuza iwanje adakijijwe rimwe na rimwe akavuga ati nkeneye kunywa agasembuye cyangwa se akavuga ati ngwino uzaze nkugabira ikiniki inka se mu mico yacu twemera kujya ibintu byo gukura ubwatsi ndagira ngo mubidusobanureho murakoze. For example, my grandmother or my mother-in-law and my father-in-law may come to our house. They are not born again. They drink beer and they may want me to serve them beer in our home. How do you handle that? Or for example, if I go to visit them and they give me cows in our culture as a way of appreciating the cows they've given you, you give some beer or you buy some beers for people to celebrate. So how would you handle such a situation where there is a bit of compromising with your beliefs? Jackson. I'll start with Jackson's question. Naenda ku kibazo cya Jackson. In our experience, because of the decision we made at the beginning and the difficulties we went through, our family got to know that our walk with God was number one in everything.
kuri twebwe kubera ko twabigize icyemezo tugitangira yuko tugomba kubahisha Imana ubuzima bwacu mu rugo rwacu imiryango yacu yaje kumenya yuko kwizera kwacu mu Mana kutajenjetse donc ibyo twemera mu Mana tubikomeyeho. So even the demands or the expectations they would have of us, they knew that there are certain places we could not cross. Nigihe babaga bafite ibyo bifuza ko tubakorera, hari ibyo babaga bazi ko tudashobora kubikora bitewe n'uko twemera. So in that situation, even my relatives actually on both sides, yes, they drink, they smoke, but when they are in our house, they don't do that. Nkurikije urwo rugero warubaje by'umwihariko abavandimwe bo mu muryango wanjye yewe nabiwe abiwabo iyo baje wacu baranywa inzoga ubusanzwe baranywa n'itabi ariko iyo baje wacu barabizi ko nta kunywa inzoga nta kunywa itabi ibyo barabizi. And though they may casually and jokingly ask for the beer, nubwo rimwe na rimwe babigira nk'urwenya basaba inzoga, you will serve them tea or you will serve them juice and jokingly say, this is your beer, this is your juice. Tubaha icyayi cyangwa fanta cyangwa ji nako tukababwira mu rwenya ngo iyi niyo nzoga dufite. You have honorably refused. Mu byukuri uba wanze kubakora ibyo bashaka ari kububashye. You have not made them feel that they are any less than you. Nibivuze ko bumva ko badafite agaciro nkako ufite. But you have not compromised your stand. Ariko nanone ntabwo uhindura mu kwizera kwawe ngo uhindure ibyo wemera kuberabo. We have situations back home where culturally during, for example, introductions, tuvuge nko mu mihango yo gusaba no gukwa, some cultures require that the boys' side bring alcohol as one of the gifts to the girls' home. Ya imitro imwe ya moko y'iwacu isaba ko iwabo muhungu bazana inzoga igiye baje gusaba umugeni nkubwo inahangaha bimeze. And before it's served to the in-laws, they are required to pour a libation to the ancestors. Eh, hanyuma mbere yuko ya nzoga bayihereza abiwabo umukobwa, hari imitro isaba ko iyo nzoga bagomba kubanza kwikorera imihango yo kwiterekerera abakurambere. Hari ibintu bagomba gusukama. Christians have had to wrestle with that. Abakristo bakirana n'ibyo bintu cyane. Where you will sit with your aunties or uncles and tell them that because I love God and I my values are in God, I would not want to have the my fiance's side bring alcohol. Neither do I want a libation to be paid, poured out to the ancestors. So you make your stand clear. Usanga rero abakristo, abakobwa b'abakristo kenshi bicara n'imiryango bakabaganiriza bakababwira bati, yewe nkurikije imyemerere yanjye uko nizera Imana, sinifuza yuko abiwabo muhungu nibaza muzabategeka gukora imihango yo guterekera yo guhereza inzoga abakurambere, simbishaka. Ukabasobanurira yewe n'umuhungu akabisobanura umuryango we bakabimenya mbere. If you don't make your stand at the beginning, it's going to be very difficult later on to begin to make a stand if you've already allowed yourself to do certain things. Iyo utagaragaje uruhande uherereyemo mu itangira ry'ibintu, nyuma birakugora kwihindura ngo babwire ngo jyewe narakijijwe, ibi ngibi nimwabikora iwanjye bitaramenyekanye mbere mu bukwe. So make your stand, but do it with honor. Do not make sure you keep the respect and honor for your garagaza ibyo wemera rero garagaza uruhande uherereyemo mbere ari kubikore mu buryo bwo kubaha abantu. Okay, Rosette, about the four children and family planning. Rosette baje kubana bane dufite niba twara babyaye aribo twashakaga cyangwa ari kubera izindi gahunda. When we were still relating before we got married, we had discussed and said we wanted four children. Tuganira mbere yo kurushinga twariyemeje ko tuzabyara abana bane. And God blessed us and honored us with an answer to that prayer. Imana yaratwubashye isubiza iryo sengesho ryacu. However, we also had situations that would not have allowed us to go beyond four. Ariko hari naho twageze kubera ibibazo runaka
bidutegeka ko tutarenza abana bane. For some medical reasons, for each child, I had the child by cesarean section. Umwana wese nabyaye bagombaga kumbaga. So by the time we were having the fourth, I remember my doctor telling me, Lorna, even if you had not allowed me to do it, I would have gone ahead and stopped you. I would have done a TL so that you don't have any more children. Ndibuka mbyara umwana wa kane umuganga arambwiye ati niyo mutaba mwabyemeranyijeho we n'umugabo wawe guhagarika urubyaro nari kubibategeka kubikora kubera ubuzima bwawe. Because of what he found inside. Kubera ibyo yasanze mu nda yanjye. So God honored it, our four that we wanted. Imana yumvise isengesho ryacu ry'abana bane twifuzaga. It wasn't according to our schedule of when they would come. Uretse ko abo bana uko ari bane batavukiye igihe twashaka ko bavukira. It was according to his schedule. Baziye kuri gahunda y'Imana. And the four were the four that he had planned. Hanyuma babana bane babaribo Imana natwe iduhaye. Alex, my brother Alex. Alex. The values that helped me walk through that decision-making process. Inanga gaciro nakurikije mu gufata icyemezo cyo gushaka umugabo. Maybe just to back up a little, the family that I came from, I remember very clearly as a child growing up in this huge family. Ndagira ngo sinubahagata amateka y'umuryango wanje, ndibuka ko nakuriye umuryango mugari cyane. My father was an administrator, and so we grew up with so many relatives, friends, and in-laws living with us. Papa yari umutegetsi, yari umuyobozi, nuvuga ngo twakuze dufite abana benshi bo muryango we yareraga yitagaho. By the time I began to understand, my mom had stopped working. She was home looking after us children. Nagiye kumenya ubwenge mama atagikora aba mu rugo arera abana. And she taught us some values that have carried us, the children, through life. Hari indangagaciro mama yatwigishije zadufashe nk'abana. One of the key values that she taught us is people value people for who they are, not what they have. Imwe mu ndangagaciro zikomeye yatwigishije ni uguha abana agaciro utitaye kubo bari bo cyangwa icyo bafite. Because of that, we had so many people from different walks of lives, not just from our tribe, but my dad looked after children from the north. Some of his very good friends were people from across the tribes who naturally were supposed to be your enemies, but they were our friends. Kubera ibyo byatumye papa arera abana benshi, afasha abana benshi, bamwe ndetse batanakomoka mu bwoko bw'iwacu, benshi usanga bakomoka no mu moko yakagombye kuba ari abanzi na papa, ariko ugasanga arabitaho. So while money is important to guide, to help you through life, we were trained that it is something that you use, it is not something that controls your life. Nubwo amafaranga ari ikintu cyiza gikoreshwa gikenewe, ariko twigishijwe yuko amafaranga ari igikoresho ukoresha atari ikintu kigutegeka. So for me, when it came to making a decision whether I go with a clipboard brother, bigeze rero ko mfata icyemezo cyo ku niba niyemeza gushakana na mwene data womatanye n'amakaye nk'uko bamwitaga muri kaminuza, nta kindi yari ifitiye. Or to all these others that were coming and flashing their cars and prospects of a good life. Cyangwa niba mpitamo gushaka umugabo muri babandi bazaga kunsura kuri kaminuza bafite amamodoka meza cyane, bafite ibintu bihambaye bashaka kukwereka by'ibitangaza. That for me was already a settled thing in my heart. Kuri jewe ibyo nta kibazo nari mbifite mu mutima wanjye, nari namaze gufata umwanzuro. That the difficulty for me was not so much on the wealth or the lack of the wealth. The difficulty was in, am I breaking ties with family? Ikibazo nari mfite gikomeye cyane jewe ntago cyari ubutunzi buke cyangwa bwinshi ku mugabo ngiye gushaka. Ikibazo nari mfite cyari kinkomereye, ni ukuvuga ngo ese singiye guta umuco w'iwacu, singiye guta ubwoko bw'iwacu. It was a very difficult decision because as a family we are close-knit family. Byarangoye cyane kuko umuryango wacu ari umuryango ukundana cyane.
And looking back now, I can see why they were concerned. Most of them, apart from one of my sisters, did not know the Lord. Their value system was different. Secondly, a number of them had had children out of wedlock or were in marriages that were not working, and now they were seeing their last born, who is 21 years old, get married to a man they had no idea about. Abandi bari baragiye babyara abana batarashaka inda z'indaro, abandi barananiwe mu ngo zabo zarasenyutse, bari batandukanye nanjye. So they had reasons to be concerned. Bari bafite impamvu rero zo kuba bagira impungenge ku gushaka kwanjye. I, however, had a perspective they didn't have. Ariko je nari mfite indi myumvire batari bafite. I knew God and I knew that James loved the Lord. Nari nzi Imana. And for me, that was like the bottom line. Does he truly love the Lord? Can I submit to his leadership in the Lord? If and when things get difficult, can we together sort them out before the Lord? I had to come to a point where I say, Lord, this is my walk with you. If I've made a mistake, I've burnt my bridges with the family, you are going to have to carry me. Niba nkoze ikosa, nkaba nsenye ikiraro kimpuza n'umuryango wanjye, nkaba ntandukanye n'umuryango wanjye. Ningira ikibazo ni wowe nishyize mu biganza. So how do I help the next generation? How do I counsel other ladies? Ese nizihe nama ngira abandi bakobwa, abandi bagore bato? Marriage is part of your walk with God, your relationship with God. Urugo cyangwa urushako rwawe rujyanye n'umuhamagaro wawe n'umubano wawe ufitanye n'Imana ku giti cyawe. It had better be a daily relationship and not just the Sunday or weekly time when I go to church and that's when I relate with God. It has to be God in every section of your life. Bigomba kuba birenze Imana yo ku cyumweru mu materaniro cyangwa ryari, bikaba Imana yawe ya buri munsi ku giti cyawe ufitanye nayo umubano ubusabane. The pressures will come. Ibibazo bizaza. What's the bottom line for you? If I had gone by the wealth that was being offered, and it was being offered, a lot of it, some even thought that they would come through my family, my father, my sisters, my brothers. They say, okay, let's go around this side. Maybe they'll bear pressure on her so that she accepts. So they went round me that way. Abagabo bamwe bibwiye ko baci nyuma bagakoresha bamwe mu bavandimwe banje ba data wacu kugira ngo banshireho pressure nemere mbashake bando banshake. I had to make a decision based on what is my bottom line. What do I really want in life? Je wicemezo cyanje nafashe nagishingiye kucyo nifuzaga mu buzima. Because if you don't do that, you'll make decisions based on what is before you and not the big picture. Kuko nudafata icyemezo nk'icyo, uzafata icyemezo ushingiye ku bigaragara imbere yawe, udashingiye ku ishusho ngari Imana ifite ubuzima bwawe. It is the story of Esau selling his birthright because he was hungry now. Ibyo ni nk'ubuhamya bwa nk'inkuru ya Esau agurisha uburenganzira bwe bw'imfura. Let me meet the need now. Not knowing that you have actually sold your birthright. The things that I would have wanted now, God has given them to us 100 times over. Ibintu nifuzaga cyangwa se nari kuba nkeneye muri ako kanya banyerekaga babagabo, Imana yarabiduhaye inshuro zirenga ijana. The bonus with that is that our children have seen that walk and have learned the same principles. Akarusho nuko Imana icyo yakoze, abana bacu babonye urwo rugendo twanyuzemo kandi babonye amahame twashingiyeho yadufashije.
And now we can discuss with them the same principles as they get into this decision of who to marry, how to marry, what they need. Natwe rero dushobora kubaganiriza imunsi tukababwira kubyerekeye uwo ugomba guhitamo ko mubana, uko ugomba kubigenza, icyo ugomba gushingiraho ufata icyemezo. So in the recent past we are having many discussions, they keep asking, remind us again, how did you make that decision? Why? N'uyu munsi yewe tugira benshi inama barongera bakatubaza ngo harya twibutse wabigenje gute, wafashe icyemezo gute. They are spread out all over the world now. Ubu ni benshi abo twafashije bari ku isi yose. And we have to wrestle with the question of what if they come with a Caucasian wife? Yes. Atu abana bacu twibyariye bagiye ku isi hose, ubu ikibazo turimo kwibaza ubwo badufite, ese uyu mwana yagendeje akazana umugeni cyangwa umukwe w'umunyamahanga w'umuzungu kaziyenda cyangwa umuzungu cyangwa ubundi bwoko. Recently one of our boys, we were discussing this whole issue. Vubahangaha umwe mu bana bacu twarimo tuganira nawe iki kibazo. And I expressed a reservation. I said, "Ha, I would want you to have a wife from Uganda or at least from Africa so that we can relate easily." And he laughed at me and said, "Mom, you taught us different." Noneho turimo tuganira kuri icyo kibazo nsanga namubwiye yuko rwose giye icyo twakwifuza ari uko yashaka umuntu wo muri Uganda, muri Afrika, umudushobora natwe kuganira bikatworohera kubana nawe. Arangira atubwiye ati, "Mama, itonde, ibyo watwigisha ntago ari ibyo ngibyo." He said, "You taught us to value people for who they are, not what they look like." Arambwira ati, "Batwigishe kubaha umuntu bitewe n'uwo ari we, apana ko ari umuntu gusa byonyine birahagije." I think that explains again the question of gender and cultural differences. Ngirango ibyo binanasubiza ikibazo kirekanye n'uburinganire n'itandukano riri hagati y'imico. Yes, we live in a culturally diverse society, and the young people now are living in a society that really is very diverse and very liberal in values. Turi mu isi ifite imyumvire itandukanye cyane cyane iha abantu uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka byose. As a church and as parents, we have to keep training and emphasizing to our people that this is what will last eternity. These are the values, because society's values keep shifting. You can't have that as the basis of your life. Nk'itorero nk'umuryango tugomba gukomeza kwigisha abantu yuko Bibiliya ari rwo rufatiro rw'umuryango. Naho ubundi iby'imiryango cyangwa sosiyete ziha agaciro cyane bigenda bihinduka uko ibihe bigenda bisimburana. Ariko ijambo ry'Imana ntirihinduka. Yes, our children have been exposed to these diverse values. Yego, abana bacu babonye iyi mico itandukanye iri ku isi yose. But because we established a very strong relationship from the time they were young, we discussed these things. Ariko kubera ko twagiranye ubusabane bukomeye bakiri abana, twagiye tuganira ibyo bibazo. And God has really blessed us that in our discussion we can hear that they are making decisions based on God's word, not on the pressures that they're experiencing. Imana yaduhaye umugisha ku buryo twumva ibiganiro byabo, tubona ko ibyemezo byabo bafata babishingira ku ijambo ry'Imana, badashingira gusa ku muco w'isi. So really what we are saying is go back to the word. Icyo tuvuga rero ni musubire kuri Bibiliya ku ijambo ry'Imana. Those are the principles to share, to teach, to encourage, to emphasize, to force. Bibiliya ni ifite amahame meza yo kwigisha, yo gushimangirwa, yo gutegeka abantu ngo bayakurikize. Both in the church and at home. Haba ni mu itorero cyangwa mu rugo. It is the stability of all times. Urugo nirwo ruzana gushikama ibihe byose. It's the best tool you can give your children to make their decisions. Nicyo gikoresho kizima waha abana bawe kugira ngo kibafashe gufata ibyemezo byiza. And it will stabilize them. Kandi bizabaha gushikama. Thank you. Murakoze. Reka tubashimire. Let's appreciate them with a round of applause. Tugiye kurangiza session ya mu gitondo. We are closing our morning session now.
turaza guha Dr. Magara hari ikintu ari butubwire ku biri bukurikireho nyuma ya sasita. We will ask Dr. Magara later to come and tell us briefly what's going to happen in the afternoon. Ariko mbere na mbere nagira ngo tumenyeshe abantu badukurikira online ko nabo baza kubaza ibibazo byabo. But before that, we want to tell those who are following live online that you can ask your questions as well. Hanyuma tubabwire ko amatangazo nanone nabyise mu cyongereza housekeeping. Some few announcements. Hari ahantu habiri turi bufatira ikintu, ntabwo twagennye ko dufata ibiryo cyangwa ibintu biremereye, ni ji, amazi na snack akantu gatoya. We have two stations for the snacks. We are not taking heavy lunch, it's just light snacks and a drink. Muri tent ushobora gufata amazi cyangwa ji, naho muri alimentation wahagura ikintu cyo ushobora kurya. There is a tent that is serving the drinks, but then you can buy the snacks from the supermarket. Babizanye babiteguye biri hariye. They are already available now. Turagira ngo rero tubasabe break ni isaha imwe gusa. The break will be for 1 hour. Kugira ngo tuze gukomeza. So that we can continue. Hanyuma kugira ngo tuze nanone kurangiza kare. And then we'll be able to finish early on time. Amen. Amen. Reka tu Dr. James Magara tubwire ibiri bukurikireho nyuma ya saa sita kugira ngo. Let me invite Dr. Magara to come and tell us what's going to come up in the next session. Cyane kubaje bakererewe batashoboye kumenya. Especially for those who came late. Okay, when we started, I said we are going on a journey. Last month we made 27 years in marriage. Dutangira nababwiye ko turi mu rugendo ukwezi gushize njye n'umufasha wanjye twizihije isaba kuri imyaka 27 ni 27 years. Imyaka 27. So we are on a journey. We thought the best approach is to share experience instead of giving you doctrine and theories and what. Kubera ko rero urugo ari urugendo twasanze ari byiza yuko twabaho ubuhamya bwacu tukaganira namwe inararibonye ryacu kurusha kubigisha no kubabwiriza. So far we've looked at our years of courtship. That's stage one. Twamaze kuvuga ku cyiciro cya mbere cya fiancée yacu. Then we looked at the first 5 years. Reba ku myaka itanu ya mbere yacu tumaze kurushinga. Then we looked at the next 5 years, that is from 6 to 10 years of marriage. Now, this afternoon we shall cover the rest of the journey, which is from the year 2000 up to now, what has been happening. Nyuma ya saa sita nitugaruka turakomereza guhera ku myaka y'ibihumbi bibiri kugeza uyu munsi ni ibiki byabaye. As we go on these stages, we are trying to draw some principles and some lessons we learned, some mistakes we made, so that we can learn from them. Mu kiganiro cyacu turagenda tubagaragariza bimwe mu bibazo twahuye nabyo, amahame twakoresheje adufashije. And I hope time will allow that once we finish that, we may go a little faster in the afternoon, then we can talk about the question of parenting also. That's what we hope to cover this afternoon. Nizera ko Imana iri budufashe tukabona igihe gihagije tukarangiza ibyiciro bisigaye by'ubuzima bwacu hanyuma tukaganira no kukurera abana nyuma ya saa sita. Sinzi niba mwabyumvishije icyo kintu parenting. Ikintu cyo kurera abana. Kurera abana bya Gikristo. Christian parenting. Turagira ngo rero tudatinze dusabe Pastor Deborah aze ashimira Imana. With that, Father, do I want to invite Pastor Deborah to come and give thanks and pray for the for lunch. Shall we pray? Could you stand up, please? Lord God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we thank you for your goodness and your grace. We thank you for your amazing love with which you've loved us. And you realize we needed such sharings and such teachings in such a season. So that we may build strong homes.
strong and sustainable families. Kandi kugira ngo abana bacu bakureba tubarera mu buryo bwa Gikristo. So that we may raise our children in a Christian way. Turabigushimiye. We thank you, Father. Kandi tukwereka uyu mwanya tugiyemo nanone. And we want to bring before you the next moment. Kugira ngo tugirire neza. Bless us. Turasabira, turasengera ifunguro. We pray for the lunch. Kugira ngo uryezeshe amaraso yawe. You are sanctified by the blood of Jesus. Ukomeze kutugirira neza. And continue to be gracious to us. Kandi ukomeze guha imbaraga abashitsi bacu. And continue to give strength to our speakers. Kugira ngo baduhe ibyo batuzaniye byose. So that they may deliver the whole package that they have for us. Ishimwe n'icyubahiro turabiguhaye. We give you all the praise and glory. Wowe wenyine gusa. You alone, Jesus. Mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Ni break y'isaha imwe no kwango turahurira saa 8. So come back exactly at 2 p.m. So come.